sengura mu mpaka ziziri mbuha. Iki ni ikiganiro gicukumbura inkuru zaranze icyumweru mu Rwanda no mu mahanga cyangwa indi ifitiye abaturage akamaro. Abanyamakuru, abaturage, impuguke n'inzego zifata ibyemezo bagatangamo ibitekerezo hagamijwe gushaka ibisubizo by'ibibazo bihari. Urubuga rw'itangazamakuru ni ikiganiro gikorwa imbonankubone live debate ku Isango Star TV, ari nako gitambukira icyarimwe ku maradiyo n'amateleviziyo yahuje umurongo. Ni kuri radio Isango Star, Isangano, Ishingiro, Radio Izuba, Huguka, Inkoramutima, Fine FM, Voice of Africa, Radio na Televiziyo Authentique, Energy Radio, Country Radio na Isano Radio. Kurikira urubuga rw'itangazamakuru, ikiganiro gitegurwa ku bufatanye bw'ishyirahamwe ry'abanyamakuru bo mu Rwanda ARG, Institut Panos Grand Lac na Ambasade y'Ubuholandi mu Rwanda. Tubifurize icyumweru cyiza abadukurikiye musoza Isango TV no ku maradiyo 12 duhuza umurongo muri kino kiganiro ndetse na televiziyo Authentique. Tubaye ikaze mu kiganiro urubuga rw'itangazamakuru. Ni ikiganiro maze kumenyera buri cyumweru guhera ku isaha y'isa 8 kugera saa 9 n'igice ku biyo bitangazamakuru. Akaba ari ikiganiro rero mwategura kandi mugiye kugezwaho nanjye Didas nifasha ndetse na mugenzi wanjye Scovia. Mutesi icyumweru cyiza ariko twese hamwe meze neza. iyi Scovia ni riporoso burya si Nyarwanda. Okay. Umwaka sawa utangiye neza. Ndibuka neza niba ntari naniwe perezida yavuze ko umwaka washije usa n'urangiye. Rero umwaka yusa n'undi ntabwo navuga ngo uko narangije ubushe niko n'undi warangiye uko yarasaga. Ariko numwe kubona ko abantu bafite icyizere cy'uko bashobora kuzagira agacuka ibihe byiza mu minsi iri imbere. Ntabwo nzi icyizere aho kiva kuko mu mpera z'umwaka urangiye icyizere ahubwo cyaraguye kuko ibyemezo byaje ari bishya. Turisengerera ikigage tukimwera mu ntarube cyangwa mu mbere twari tuzi ko tunywera ku irembo azi ibindi byemezo bishya gusa nyine icyizere ni igisobanuro gikomoka ku rukingo kuko baravuga bati niba abanyeshuri bagiye gutangira ku munsi w'ejo byanga byakunda turabona ko hari agacuku k'imbere ari heza ubwo batasomye ibyemezo biheruka bya minisitiri w'intebe kuko biriya byemezo byo mu biro bya minisitiri w'intebe biheruka byavuga ko abakozi ba leta 15 basubira mu rugo basigara mu kazi abandi bakajya mu rugo bagakorerayo wabihuza n'uko urukingo tugeze hejuru kandi abakozi ba leta nibo bakingiwe mbere iyo bihuje nyine aho narabihuje bihita bincanga nkaho umuvandimwe w'ibindi ati bigeze hera byarancanze bizagira ikiganiro cyabyo ariko ngo tujye gusoza umwaka Scovia urabyuka ko ikintu cyagarutsweho cyane tuwusoza tunawutangira cyari kijyanye n'abanyarwanda 8 bagizwe abere muri kiko mpuzamahanga mpanabyaha rwashyira u Rwanda kwa igihugu cya n'abarangije ibihano nicyo kintu cyagarutsweho cyane kuko n'abanyarwanda basabwe n'igihugu cya Niger cyemeye kubakira nyuma y'iminsi mike cyane bigeze nko ku itariki 20 hafi na 7 igihugu cya Niger cyongera gitangaza ko kibahaye iminsi ikimwe cyubaka bava ku butaka bw'igihugu cyabo nyuma tuza kubona n'itangazo bimaze gusakuza cyane yuko abanyarwanda bongeye kwemera kubakira mu gihe cy'iminsi 30 urebye icyo kintu cyasaga nkaho kivugaho cyane dusoza umwaka. Ikibazo cya mbere ngira ngo ntekereza n'abantu batandukanye umuntu yakivuga uko atekereza kuko cyane ko abaturage muri rusange twese ntituri inzobere mu bijyanye n'imanza n'amategeko ariko n'ukwibaza ngo umuntu urangije igihano umuntu wabaye umwere yaba aregwa jenoside cyangwa ikindi cyaha cyaba gikomeye nka kiriya bigenda bite abantu bakwiye urabyuka twajya tubona za Twitter zitandukanye bataba abantu ntiyemere kugaruka ku butaka bw'u Rwanda ese leta y'u Rwanda yakwemera ko bagaruka ese bageze nanga bakurikiranwa akaba bavuga batari ko nanone ukurikije icyaha cya jenoside uburyo uburemere bwacyo ni icyaha umuntu wagikoze ashobora gusubira aho yagikoreye hakagaragara ibimenyetso ese yakurikiranwa byose byagigarukaho cyane abantu babyibazaho cyane n'abanyarwanda 8 rero ngira ngo bagarutsweho cyane barimo Zigira Nyirazo Prote biramuze ko yahoze ari prefet wa Ruhengeri yego yari namuramu wa president Habyarimana Juvenal yagarutsweho cyane hari inzu Nemeye François Xavier uyu nguyu benshi baramuzi cyane nawe numwe mu bantu bari bakomeye cyane ariko cyane cyane mu bijyanye n'igisirikare no yakoraga hari Nteziryayo Alphonse yari colonel ariko ahagaraye military police nawe arazwi cyane hari Muvunyi Tarisisi yari lieutenant colonel akora mu ishuri rya gisirikare rya ESO hari Ntagerura André uyu yabaye ministri w'ubwikorezi hari Nsengiyumva Anatoli yarakuriye iperereza mu gisirikare hakaza Mugiraneza Prosperi yari ministri w'abakozi ba leta ndetse na kapiteni Sagahutu Innocent nawe yari mu bantu barakomeye mu gisirikare abana bagarutsweho cyane dutangira umwaka tunawusoza niyo mpamvu tuza kuba tugira byinshi tubiganira tuvuga ngo se iyo abantu barangije
ibihano bigenda bite nyuma yo kurangiza ibihano cyane cyane abantu bakatiwe n'urukiko mpuzamahanga rwashyiriweho u Rwanda rwa Arusha bigenda bite? Wenda tureke no kuza kuvuga urwa Arusha, twibaze n'abandi barimo gukatirwa n'izindi manza ngo bizagenda bite. Muri ikiganiro rero niyo mpamvu twaje ngo hashira amatsiko cyangwa se havubuka andi menshi. Tunibaze muri Niger yemera kwakira bano bantu yaba ari bigana na leta y'u Rwanda, nacyo tujya tukibazaho cyane. Nanone ni ukwibaza bari bategetswe kubiganiraho. Ibyo byose rero tugiye kubirebera hamwe mu kiganiro. Turaza kuba turi kumwe n'umunyamakuru mugenzi wacu Robert Mugabe, ni umunyamakuru by'umwihariko akaba n'umunyamategeko, ariko numwe nawe mu bantu bakomeje gukurikira izi manza. Waranabikurikiye cyane runo igihe ibi bitangira kuvuga cyane unaga ko kuri cyane cyane kuri za social media ni umuntu wabivugagaho cyane. Yego. Turi kumwe kandi na Mukurarinda Ale, kandi ni umuvugizi wa leta wungirije, ariko by'umwihariko yabayeho umuvugizi w'ubushinjacyaha. Izi manza arazizi cyane, ntekereza ko ari budufashe kumenya amategeko icyo abivugaho. We aranahibereka Mukurarinda tubaye ikaze. Murakoze cyane. Araza no kudufasha kumva icyo leta y'u Rwanda ivuga cyangwa ikigomba kuba iteganya kuri abo barangije ibihano cyangwa bemera. Turi kumwe kandi nanone n'umunyamategeko Jean Baptiste, akaba Gasuminere Jean Baptiste, akaba ari umwe mu bakurikiranye izi manza ndetse ngo banaziburanye, koresha ijambo ndetse ngo banaziburanye. Yakora mu rukiko mpuzamahanga rwashyiriweho u Rwanda Arusha muri Tanzania bagiye kinini cyane. Urabyinshi yarabikurikiranye ababizi. Aba rw'abavoka nk'umunyamategeko nawe ari budufashe uko abaturage bakwiye kumenya mu by'ukuri bishingiye ku mategeko bidashingiye ku marangamutima cyangwa uko bumva ibintu. Reka ngo wenda tunahere kuri Ale Mukurarinda, ngira ngo Ale ku itariki ya 15 z'ukwezi kwa 11 muri 2021 nibwo igihugu cya Niger icyo gihe cyari kimaze guhabwa kuba kigiye kuyobora akanama k'umuryango w'abibumbye gashinzwe amahoro gita kinemera kuba cyakwakira n'abanyarwanda. Iki kintu leta y'u Rwanda basinye amasezerano, leta y'u Rwanda yarakimenye? Oya, ntabwo leta y'u Rwanda yakimenye, ni naho yagize n'icyo bivugaho. Kuko icyabaye nuko bivugwa bijya hanze byaratunguranye. Icyo nita gutungurana nuko u Rwanda ntabwo rwari rubizi. Ntabwo tuvuga ngo u Rwanda rwagombaga kubimenya kugira ngo rugire icyemezo rufata, kuko icyemezo ni icya kiriya gihugu nyine Niger, nabo bagiranye amasezerano, ni ukuvuga iriya mekanisme yasigariyeho urukiko rwa Arusha rumaze gusoza imanza. Ariko niba hari igihugu cy'inshuti, kuko Niger ni igihugu cy'inshuti ku ruhande rumwe, ku rundi ruhande hakaba hari mekanisme urukiko, reka tuvuge tunayita urukiko nubwo urukiko rwarangije. Urukiko kuva rwabaho, ngira ngo na metero araza kubitubwira, rwakoranye buri gihe n'u Rwanda. Ntabwo twari twagiye mu guca imanza, ariko niba bakeneye abatangabuhamya, hari abashinja cyangwa abashinjura, niba bakeneye ibimenyetso runaka, niba icyo ari cyo cyose, nk'uko natwe twagiraga icyo dukenera kubaza urukiko twakibazaga. Ni ukuvuga ngo hari imikoranire hagati y'urukiko n'u Rwanda, hakaba n'igihugu cy'inshuti. Urumva rero abantu basigaye bafite aho bahurira. Urabivuze uti Niger yayoboye akanama, ni ukuvuga ngo natwe turimo. Niger ni igihugu cyo muri Afurika, iri mu muryango wunze ubumwe bwa Afurika, natwe turimo. Ntago twari tubuze aho twavuganira ku bintu bireba abanyarwanda, abene igihugu b'u Rwanda. Noneho tujye kumva ngo hari abantu bagiranye amasezerano ku bintu bireba abanyarwanda, u Rwanda rutabizi. Bwana Ale, niba nkumvise neza hari aho wavuze ngo u Rwanda ni inshuti ya Niger rwose. Kuba hari igikorwa gifitanye isano n'abanyarwanda cyakozwe na Niger, leta y'u Rwanda itakimenye, bivuze iki kuri ubu bushuti bwanyu? Ubushuti bwo burahari, ibyo ngibyo ntabwo tubitindaho. Nta nubwo icyo ngicyo cyabaye, ndabyumva ngenda ndavuga icyo bivuze ku bushuti. Nta nubwo twumva ko icyo cyabaye hari icyo bihinduraho. Ntacyo bihindura rwose, ubushuti burahari, burakomeje. Niger kuko mu mibanire y'ibihugu ni kimwe no mu mibanire y'abantu, akantu gashobora kwisoba abantu kagaca ku ruhande, ariko babigambiriye se cyangwa se batabigambiriye, babigambiriye byaba ari ikibazo, kwibagirwa se cyangwa kwibeshya byo bibaho. Byumvikane neza rero, Niger ni igihugu cy'inshuti, nubwo kariya akabazo kabaye akabazo, kandi ntabwo ari ukuvuga ngo ni ikibazo cyagiye ku rundi rwego cyangwa giteye inkeke ukundi. Ni ukuvuga tuti uko byakozwe ntago u Rwanda rutabimenyeshejwe ntago bikwiye. Kuko itariki 27 z'ukwezi kwa 12 Niger yatangaje ko ku mpamvu za diplomasi, yego,
aba bantu bagomba kuva ku butaka bwayo Yego. ni pressure cyangwa se ni igitutu cy'u Rwanda yahise itangira kotsa ku gihugu cya Nigeria. oya none se u Rwanda rwavuze icyo rutekereza mwemera ko u Rwanda rushobora kuvuga icyo rutekereza haba ibintu bibereye mu Rwanda cyangwa bibereye ahandi noneho cyane cyane ku bintu bibaye ku bene b'igihugu b'u Rwanda bikozwe na institution cyangwa se n'urwego rusanzwe rukorana n'u Rwanda uyu munsi turakorana n'ejo tuzakomeza dukorane binakozwe nanone n'igihugu cy'inshuti ugasanga hari akantu kabaye u Rwanda rutamenyeshejwe icyo nicyo cyonyine u Rwanda rwavuze ati turatunguwe kubera iki ibintu byakozwe ntitumenyeshwe ntabwo ari kutumenyesha ngo dufate icyemezo ntabwo ari kutumenyesha ngo dufate pressure mwibuke ko bariya abantu bane nk'ubwo mwabivuze bahanaguweho icyaha abandi barangije ibihano baridegembya ntabwo u Rwanda ari uruhushya barusabaga ariko niba abantu bari bamaze igihe twari tubizi neza ko bamaze igihe kirekire bari muri iyo situation badafite igihugu bajyamo iyo tujya muri iyo nama wenda muri ayo masezerano turababwira tutari ko mujya mwibuka yuko amarembo y'u Rwanda akinguye muraharanira ngo abantu bajye hanze muraharanira ngo abantu babuze aho bajya babuze igihugu kibakira kuki bataza mu Rwanda biza no gusubiza cya kibazo mwibaza ngo iyo abantu barangije ibihano iyo abantu bagezwa abere bigenda bite wenda icyo gihe iyo u Rwanda rubivuga barubwira rukabigwa rukabisobanura bashobora no kuvuga batari ko murabizi koko bamwe batondi bakugira mu Rwanda cyangwa se Nigeria ikabigisha ese u Rwanda rufite uburenganzira kuri bariya abantu barwo kuri rwabasaba cyangwa rukarwasaba ko bazina ibyo gusaba byo ntibirimo umuntu widegembya ntabwo umusaba uramusaba se umuntu widegembya ajya hashaka ariko gukoresha mu kwidegembya ni ijambo murashaka kumva rifite ubukana buremere cyane umuntu wishyira akizana kubaho muri ubwo buryo kubaho ni ukuvuga ngo iyo wagizwe umwere iyo warangije igihano ese dufate urugero rw'uwo bari hano umuntu wafunguwe ejo uyu munsi ni ko kangahera ku cyumweru umuntu wafunguwe ku gatanu arangije igihano ubu se wamuhamagaza iki hari umuntu wamuha konvokasiyo ari mu buzima busanzwe wenda yanambutse yagiye i Burundi cyangwa se yagiye muri Congo muri business ni kimwe n'abariya difference itandukaniro ririmo gusa no kumva ngo ni urukiko mpuzamahanga byabereye mu mahanga ariko ugiye mu buryo ibintu bikorwa nta tandukaniro ririmo bagizwe abere cyangwa barangije ibihano bashobora kujya ku isi aho bashaka urakoze cyane ngira ngo Maître Jean Baptiste kuba aravuga ngo kabaye akabazo kandi byakozwe mu buryo wumva diplomasi isa nkaho hatabayeho kuba barababwiwe ngo batumweho mu buryo bwa diplomasi wowe ubyumva ute murakoze yenda ntabwo diplomasi ntabwo ari speciality yanjye uburyo nababwira uburyo ikora n'ibura rw'amategeko ariko watubwira kuko diplomasi niba itagonga amategeko urwego rw'amategeko yarabivuze neza cyane abantu barangije ibihano abandi bagirwa bere iyo urangije igihano cyangwa ukagirwa umwere n'urukiko iyo uregwa icyo gihe uba uri umuntu ufite uburenganzira busesuye icyo gihe nta kintu ugikurikiranweho ufite uburenganzira bwo kujya aho ushaka no kubaho ushaka ahubwo ikibazo cyabaye kuri bariya abantu ni uburyo na ziriya nkiko ubwazo mpuzamahanga zagiye zishyirwaho ntabwo ibintu byose byatekerejwe ubundi umuntu kugira ngo akurikiranwe imbere y'urukiko nuko haba hari ibimenyetso ko yakoze icyaha iyo rero ubugenzacyaha burangije gukora iperereza bugashyikiriza ibyavuye mu iperereza ubushinjacyaha bugatangira ikurikirana cyaha kuri wa muntu ni ukuvuga ngo wa muntu aba afite ahantu abarizwa ariko kuko jenoside nayo ari icyaha kidasanzwe cyabaye kigakorwa na leta noneho leta igakoresha abantu nyuma yaho ikaza gutsindwa igakangurira abantu guhunga bahunganye nayo igihe cyo gushyiraho ziriya nkiko zo kubakurikirana ntabwo ibintu byose byatekerejwe batekereje bwa buryo busanzwe yuko iyo umuntu yakoze icyaha akurikiranwe akorerwa impapuro bakora iperereza basanga hari ibimenyetso bituma habaho gukeka ko habayeho icyaha cyangwa umuntu yakigizemo uruhare noneho bagakora ibyo amategeko ateganya birimo gukora inyandiko zibafata aho bari kugira ngo baze bisobanure imbere y'urukiko nibasanga ibyo bashinjwa bibahama bahanirwe ibyo byaha bakoze nibasanga ari abere barekurwa ariko abatekerezaga gushyiraho urwo rukiko no kugerageza gushyiraho amategeko agenga imiburanishirize muri ziriya nkiko birengagije ntabwo nabo ko birengagije kuko ntabwo bibutse gutekereza bavuga bateze aba bantu aho tuzabakura ni he
azakurwa mu bihugu baravuga bati dusabye ibihugu byose yuko bizakorana na ruriya rukiko ndetse ngira ngo niba mwarasomye amategeko shingiro ashyiraho ruriya rukiko mpanabyaha mpuzamahanga rwagenewe u Rwanda barushyizeho bisunze igika cyangwa se chapitre ya 7 ya charte n'amategeko shingiro ashyiraho umuryango w'abibumbye. Noneho baravuga bati ibihugu byose bifite inshingano yo gukorana na ruriya rukiko haba mu gushakisha abantu bashakishwa, haba mu kubata muri yombi ndetse no kubohereza aho urukiko rukorera kugira ngo bashobore kuburana, noneho abazahamwa n'ibyaha babihanirwe, abadahamwe n'ibyaha bababere. Uvuga ngo abo bantu bari mu bihugu bitandukanye, ibyo bihugu bari bafite icyo nakwita za statut zitandukanye. Bamwe bari impunzi, abandi basabaga ubuhungiro batarahabwa iyo statut y'ubuhunzi. Mbese navuga yuko bari bafite statut itari isobanutse. Muri iyo statut idasobanutse barafatwa bajyanwa ku rukiko mpuzamahanga. Urukiko mpuzamahanga rurabakurikirana. Ndagira ngo tujye tunakosora. Metre ukiri aho bafatwa uvuga ko badafite statut, uravuga statut y'inkomoko y'igihugu cyabo? Oya, statut y'inkomoko y'igihugu cyabo yo ntabwo igiva ku muntu. Iyo umunyarwanda bafite uvuga ni no kuvuga iyo uri umunyarwanda ukaba utarakatirwa n'inkiko ngo wamburwe uburenganzira bwose mu gihugu, ubwo muri umunyarwanda n'uburenganzira bujyanye n'ubunyarwanda. Niyo uvuye mu gihugu cyawe ugahunga rero uri impunzi, ariko ntabwo iyo ukinjira mu gihugu wahungiyemo statut y'ubuhunzi uwo munsi ufatwa nk'impunzi. Ariko iyo ushaka yuko witwa impunzi ku buryo bwemewe n'amategeko wandika ubisaba, leta ikiga dosiye ikakwemerera ngo wemerewe kuba impunzi. Ushobora kuba impunzi ya politike, ushobora kuba impunzi y'ubukungu, ushobora kuba impunzi z'ubwoko butandukanye. Rero abo bantu muri ubwo buryo bari muri ibyo bihugu nicyo gihe bafashwe boherezwa ku rukiko mpuzamahanga rwasabye ko bafatwa. Hanyuma imanza ziraba, bamwe bahamwa n'ibyaha, abandi bagirwa. Utaranga Metre Jean Baptiste hajya agaruka kenshi cyane ku mikorere n'urukiko bavuga yuko batarushyira amakenga, uburyo rwagiyeho, uburyo rukora, uburyo harimo za ruswa mu manza zimwe na zimwe, uburyo bazitinza abandi bakabindura nk'ubucuruzi. Iki cyo ntabwo kiba ari imbogamizi wenda no kuba kuri imyanzuro y'ifatirwa bano bantu mu kubagira bere. Urumva umuntu amumere mu rukiko kubera impamvu nyinshi. Iya mbere nuko ubushinjacyaha buba bufite inshingano ku rwego rw'amategeko yo kugaragaza ibimenyetso ku buryo budashidikanywaho ko bukurikiranye yakoze icyaha. Iyo budashoboye kurangiza neza iyo nshingano, umuntu ashobora kugirwa umwere kandi mu by'ukuri ashobora kuba hari ibyo yakoze. Rero icyo kwituburanishize aho tutarangaruka kuri arimo kurarina ngira ngo ari ikintu twaze tugarukaho cyane, baravuga bati mu bantu urundi rukiko rwakatiye imanza zijya kuri 82 18 babaye abeshi. Ariko nakavuga bati iyo urebye ibimenyetso cyangwa ko cyari kimenyetso bya genocide, aba bantu bashobora gusubira iwabo. Bagiye batanga n'ingero bavuga bati nk'uyu munsi none witwa nk'abagambiki Emmanuel, uyu munsi asubiye icyango mu Rusizi n'ibimenyetso byakora genocide n'abaturage bati dore n'ibimenyetso birahari uyu munsi wa none. Aba bantu nubwo baragizwe abere ku cyaha cya genocide bagarutse bagasubira ari ahantu cyangwa babonetse ibindi bimenyetso hariya bakurikirana cyangwa byararangiye. Amahame tugenderaho namwe navuga no ku isi yose, niba waraburanye icyaha cya genocide cyangwa se icyaha cy'ubujura cyangwa se ikindi cyaha, uretse ko icyaha cya genocide ari cyo n'icyaha gikomeye by'umwihariko, ntabwo ushobora kukiburana kabiri. Biranasanga nibyo Metre yaravuze avuga ati ubushinjacyaha bujejwe butegetswe kugaragaza ibimenyetso neza. Iyo butabagaragaje neza hakaza gushidikanya, umuntu bugira inyungu kuregwa arafungurwa. Icyaha cya genocide umuntu yishe abantu runaka ategura ngo genocide bavuga ati abaturage bavuga ati ngaha berekana ibimenyetso baramutsagarutse kuko hari hanze y'igihugu. Wenda abantu bakwibaza ngira ngo aratangira wigeze kutubwira ko harimo gukorana n'uru rukiko mu gutwara abatangabuhamya bashinja cyangwa bashinjwa. Yego. Ibyo bimenyetso iyo bitagiyeyo uyu munsi bikaboneka, hari icyo urwo rubanza ruvuze ku cyitwa gusubirishamo imanza? Nkunzi iryo jambo ukoresheje, ushobora gusubirishamo imanza ingingo nshya kuri rwa rukiko cyangwa kuri ababiburanishije. Noneho biragaruka ku byo Metre avugaga, ese tugiye muri statut
y'urukiko kuko n'urukiko rwagiyeho barushyiriraho amasitati bahereye wenda ku mategeko hirya no hino baraterateranye baza gukora sitati yihariye y'urwo rukiko rwaba rwarateganyije yuko urubanza rushobora gusubirishwamo ingingo nshya niba bitarateganyijwe ubwo ukaburana wabivuze uti u Rwanda rwashoboraga kohereza abatangabuhamya ari abashinjura n'abashinja umucamanza niba sitati biteganyije bashobora kuvuga ati okay tujye kurusubirishamo ariko tujye kureba koko eske aba bantu ni bishya ndabaza biragoye birateganyijwe cyangwa ntibiteganyijwe muri sitati ubwo yaza kutubwira ko wongeye ntabwo sitati zose nazinyuzemo we yakozemo yatubwira biteganyijwe byakorwa ariko bidateganyijwe ni ukuvuga ngo ntabwo biteganyijwe nk'uko uyu munsi urukiko nta muntu wigeze ruca indishyi umuntu agahabwa igihano hapfuye abantu benshi ariko nta ndishyi ukiri aho kuri iki cyo urimo uvuga cyo gusubirishamo wenda utazi metero ari budufashe kureba kuri sitati n'ibindi ese birashoboka niba amahame ari amwe urubanza dusanze sitati itabyemera rushobora gusubirishwamo mu rundi rukiko rutari urwafashe icyemezo kuri uwo muntu nta muntu ushobora kuburana icyaha yagizweho umwere cyangwa se yarangirije igihano inshuro ebyiri ibyo bintu byumvikane yego noneho rero wenda ibyo gusubirishamo ibyo nabishyira mu manza no mu nkiko zisanzwe niyo bavuze ngo hari ingingo nshya ntabwo urega ngo uwo munsi muburane kuri iyo ngingo nshya umucamanza aragabanza agasuzuma akavuga ati iyi ngingo koko ni nshya icyo bita nshya rero ni iki ni ikintu kitari kizwi kitigeze gikomozwaho mu rubanza rwahise kitari kizwi kitakomojweho hari icyo metero yavuze ku ijambo yakoresheje ngo ishyirwaho ry'uru rukiko hari ibyirengagijwe ntabwo ari ibyirengagijwe hari kwibagirana kutakorwaho ariko icyo nshaka kuvuga cyo cyumvikanye oya byirengagijwe oya ni ukuvuga ngo icyo gihe baba barabibonye bakabyanga bitarebweho koresha ijambo ryawe ryiza kugira ngo byumvikane ariko icyo mvuga gihe wacyumvise nacyumvise icyo gihe ni nk'ibihe mu by'ukuri bireba ukavuga uti ntibyarebweho cyangwa byamvuga ushaka nziza tukavuga kamwe metero kuko nari mbabwiye kimwe kirebana no kuba urukiko rutarateganyije indishyi umuntu bamuhaye igihano bamwembeje ko yakoze icyaha cya jenoside wenda ahantu bavuga ibikorwa byabereye hapfuye abantu 100 hawe imyaka 30 cyangwa 20 barekeye aho ngaho kandi hari ba victime ubu nabo bavuga ati okay niba hari abasenyewe nibishyurwe niba hari abiciwe abantu nibahabwe impozamarira ntekereza ko icyo kintu muri statut nta ndishyi bajya batanga cyari bagiranye se cyangwa cyari ariko nabo navuga ngo cyari irengagijwe kuregera indishyi ntiwaregera mu rundi rukiko rutari urwo sinzi niba statut yabyo byemeye reka metero kitubwira murakoze ninjye wari ubivuze navuze ko mu by'ukuri bashyiraho uriya rukiko ntabwo ibintu byose byatekerejweho mbere niyo mpamvu n'iki kibazo turimo tukibaza tuzi iyo umuntu arangije igihano cyangwa iyo abaye umwere bigenda bite ubundi abantu bakurikiranwa bari mu gihugu cyabo iyo igihano kirangiye bagufungurira gereza bakaguha impapuro bakagusezerera ukagenda ugasubira aho wavuye ariko bariya abantu bagiye babafata mu bihugu bitandukanye aho bari barahungiye ntabwo bari barigeze bibaza ko abantu bashobora kuzababere baramaze gutakaza ya statut temporaire bari bafite igihe cyo bafatwaga ntabwo bigeze bibaza ko abantu bazarangiza ibihano bakiriho ngo bakenere kugira ahantu rwa rukiko rubajyana ari nayo mpamvu bamaze imyaka myinshi muri Tanzania baba muri za safe house aho babacumbikiraga nyuma yaho baza kuvuga bati ibyo ari byo byose aba bantu baba muri safe house nubwo bafunguwe bameze nk'abantu bafunze ese ntidushobora kubabonera ahantu bajya niba badashaka kuko kuzi wabo mu Rwanda ni automatique igihugu ntabwo kigeze kibafungira imiryango bafite uburenganzira ariko nkuko twabivuze kucyatinye kukizamo kuko narebye arimo guherera nabyo nashaka kugeraho hari ukuri twise ko ari ukuri kubutabera ko mu nkiko ariko hari n'ukuri kwa buri muntu aba yifitiye hari n'ibyo abazi hari n'ibyo ashobora kubatinya akavuga ati ibyo ari byo byose ntabwo ubushinjacyaha bwashoboye kugaragaza ku buryo budashidikanywaho ko nakoze ibyaha mu Rwanda ariko ngewe umutimanama wanjye ndetse n'abaturanyi banjye n'abavandimwe banjye bazi ibyo nakoze ese ninjya muri kiriya gihugu nzagira umutekano nk'uko babivuga ku rwego rw'amategeko uri clean ariko umutimanama wawe utandukanye n'ibyanditse mu mategeko n'icyemezo cy'urukiko cyagufatiwe cyangwa se cyafatiwe mu rubanza waburanagamo muri iyi stati rushyiraho iteganya gusubirishamo imanza
gusubirishamo imanza birateganyijwe muri stati y'urukiko mpuzamahanga rwashyiriweho u Rwanda, ariko nk'uko nabibabwiye imanza nshinjabyaha ni imanza ziburanwa n'ubushinjacyaha buburana n'uregwa. Muri ruriya rubanza uruhande babona yuko rufite imbaraga, ari nayo mpamvu bavuga yuko iyo habaye gushidikanya uregwa ari bubyungukiramo, aba ari ubushinjacyaha. Ntabwo rero umushingamategeko wa ziriya nkiko mpuzamahanga yateganyije ko ubushinjacyaha bwahawe ububasha, bugahabwa ubushobozi, bugahabwa umwanya bushobora gusubirishamo urubanza, ahubwo kuko budashobora kurengana mu rubanza. Sinzi niba mwumvise neza uravuga ko gusubirishamo urubanza ni ikintu twita recours revision. Abantu baregwa bakatiwe basubirishamo imanza, ndetse hari nk'uwitwa Jean de Dieu Kamuhanda yabaye ministre w'amashuri makuru n'ubushakashatsi, amaze gusubirishamo urubanza ngira ngo icyemezo cya nyuma nasomye gishobora kuba ari inshuro ya 8 bivuga yuko byemewe gusubirishamo urubanza. Kuregwa hatarimo urega yasubirishamo urubanza avuga ko yarenganye. Ese yavuga ko ibintu bishya byavuye he kandi ari we waje ubwa mbere aregera urukiko arubwira ngo tuje kurega uyu muntu? Ni kiba twatuvuga ko cyaca jenoside, ushobora gusanga umuntu aho yiciye abantu cyangwa se ibyaha yakoze ukabona ibimenyetso nyuma biye bigaragara. Icyo gihe ryaba ari ikosa ryabaye mu gihe cy'iperereza n'igihe cy'ikurikirana cyaha bikarengera uregwa, bimugirira inyungu. Urukiko icyo rureba ni icyo baruzaniye. Urukiko rugiye ruciki urubanza ku cyaregewe. Umushinjacyaha yafashe umwanya akora iperereza amara imyaka 5, akora instruction ku rwego rw'ubushinjacyaha amara imyaka 3, akora inyandiko ya mbere y'ibirego ayishyikiriza urukiko, ajya muri mise en état, bumvikana yuko bahindura acte d'accusation cyitwa indictment, akora amendments zigera kuri 5 kugeza igihe urubanza rwabaye. Ese uwo muntu ashobora kugaruka inyuma akabwira urukiko ngo hari ibintu nibagiwe? Ariko bari bazwi stati zabo ibyo byumvikanye. Kwibeshya k'umushinjacyaha n'amahirwe y'urega cyane rwose. Icyo cyumvikanye naho twongera kukijyaho impaka. Twakira Robert Mugabe ni umunyamakuru ariko akurikiranye cyane aba banyarwanda 8 Nigeria ejo yari yanze kwakira nyuma kongera kisura minsi 30. Robert, kuki Nigeria yanze kwakira abantu reka tumufashe kuko yakererewe. Ntabwo ndishuwa ko yaje agikurikiye. Waje ugikurikiye? We komeza akazi kawe. Niyo mpamvu yarambujije akazi. Umwe mu byumvikana. Urakoze. Ngira ngo ale yasobanuraga avuga ko u Rwanda na Nigeria bafitanye umubano mwiza. Batungurwa nuko hari ibyo Nigeria yagiranye amasezerano bivuga ku banyarwanda batamenyeshejwe. Babitangaho n'umurongo ngira ngo baravuze ahari bafite icyo babivuzeho. Maître Jean Baptiste ngira ngo warasobanura uko urwo rukiko rwakoraga, usanze tugeze no kwibaza ngo hari icyo twibazaga nk'uko byavuzwe n'abantu benshi, abantu bavuga niyo mpamvu batinya kuza, baramutse bageze na hari izindi manza zishobora kuba. Icyo ngira ngo wowe nawe ugifitiye igisubizo nk'umunyamategeko, babisobanuye urubanza rwaburanywe cyangwa icyaha waburanye ntukiburana ku nshuro ya kabiri atari ubujurire hatabaye ibyo. Principe twita double jeopardy, ntabwo ushobora gukurikiranwaho icyaha inshuro zirenze imwe ku cyaha kimwe. Ntabwo arusha yakurikirana umuntu ngo numugira umwere ngo u Rwanda ruze ngo n'agacaca ibera mu gacaca yagukatiye udahari, ntabwo bishoboka. Ngo icyo cyumvikanye numva icyo cyari kimwe mu biteye impungenge abantu bavuga bati bagarutse hano bafatwa. Wakomeza nicyo twaturaye rero Robert, kuki batinya kuza nangaha? Ikintu cya mbere kambaze bashimire, ndahuye n'ikamyo yaparitse nabi yaguye umuhanda polisi nyine biza nk'umunyangana. Reka shimire namwe mwese abaduteze amatwi, ariko ikintu cya mbere ari uraho neza nawe nagusuje. Aba bantu mbere y'uko bakurikiranwa n'ubundi bari barahunze igihugu, icyo kintu kibaze cyumvikane neza. Icya kabiri, iyo umuntu wagukurikiranye ukaba umwere ntabwo wongera kumwishyira kuko ntiwamenya watinya ikize kandi wowe icyo watinya ni uko hari uburyo bwinshi bw'ubutabera, bumwe bwemewe bwa classique aribwo arimo n'uyu mugabo nanjye nemera ko ubundi butabera bushoboka. Ntabwo amenye ibyo umuntu atinya ni byinshi. Bamwe bashobora gutekereza ngo n'umutima nama wabo bashinja, reka abandi bashobora gutekereza ati ko se bari abantu
banshinjije bakangatira burundu, barangiza bakangabanyiriza bakangeza ku myaka 10, nkaba mbona nyirangije. bariya bagabo ninongera kubishyikira nzaba amahoro, ese ntibashobora kunyuza iyi busamo. urumva icyo ni kimwe umuntu yakwibaza, umuntu wari wese ufite logique. kandi abagukurikirana yego nubwo aba ari ubutabera ariko kiba ari igihugu, kiba gifite uburyo bwinshi bwo kuguhanduringamo. muaye ziba zihari, resources ziba zihari, ibintu ni byinshi. ariko ikindi gikomeye ni uko umuntu afite uburenganzira bwe. niba urugero ndaza kugaruka ku miterere y'ibyo nasanze baganiraho aba banyamategeko nubaha bijyanye no kuvuga ngo hari ibyirengagijwe cyangwa se hari ibyo bitaratekerejweho. icyo ndaza kukigaruka, ariko reka nkomeze ku cyuma. Jewe niba nakurikiranwaga n'igihugu kinshinja ibintu, icyo gihugu bikaza kugaragara yuko yenda bangiza umwere, jewe mfite uburenganzira bwo gusubira muri icyo gihugu cyangwa se nsubireyo, ngasaba urukiko rukanshakira ahandi njye. ubwo ni uburenganzira bw'umuntu. ikindi kintu kimwe ni uko hashobora kubaho gatanya, reka njye muri manza civile, gatanya umugabo n'umugore akavuga ati ariko nubwo bigenze kuriya twaba tugize gutya ntabwo tuzasubira mu nzu imwe. ibyo ngibyo ni mu gihe umuntu aba afite uburenganzira mu gihe yumva sekirite ye n'umutuzo wo mu mutwe we utari garanted. cyane cyane mu manza muri ziriya nkiko mpuzamahanga si ngombwa yuko umuntu ahatirwa gusubira mu gihugu yari arimo mu gihe yidekaraye ko yagihuza, cyane cyane akabigaragariza urukiko. ariko Robert, kuko ibihugu byinshi byatinye kugenda bibakira, kuko na Niger bikoze ubu ngubu. ntabwo byoroshye kwakira umuntu barega jenoside nawe yaba yabaye umwere mu rukiko, ariko kuki wari wowe bakekaho jenoside? Jenoside ntabwo ari cyangwa ubujura cyangwa iki cyangwa ngo kwiba amafaranga. Jenoside biriya ni ibyaha, ni capital offenses, ibyaha bikomeye. harimo crimes against humanity, ibyaha by'intambara n'ibyaha bya jenoside. ntabwo ari ibyaha bakugiraho umwere ngo umuntu apfe kukwakira. aha nakwibaza kuba umuntu yari yafashe icyemezo cyo kukwakira akisubira, nuko yaje gusanga ibyaha bikomeye. ntabwo aricyo kibazo. ngenekereza ko ikibazo cyabaye kuri Niger ari nacyo banatangaje, bo barabakiriye, bari bafitanye agreement contract hamwe na ruriya rukiko na registrar, ruriho umukono wa registrar ndetse na minisita wabo w'ububanyi n'amahanga. barabakira. ariko u Rwanda kuko rwari rubanye neza na Niger, terikusi bavandimwe ni gute mwakiriye abantu tutabizi hariya rero mu bihugu biri hariya by'uburengerazuba bwa Afurika, sizi bari West Africa, hari ukuntu bafata perezida cyane, perezida wa Repubulika hano Paul Kagame, bamufata intwari zikomeye cyane cyane kuko abwira abazungu ibyo batekereza bo badashobora gutinyuka kubivuga, we akabibavugira. Robert, twaba tukibaza amakuru yenda nta gapuresha kabayeho ku Rwanda yenda kubwira Niger atari ibyo mwakoze. Yeah, of course babashije ibibazo. urumva nawe yicaye hano nk'umuvugizi arakuvuga ngo batubwiye. uratekereza yuko igihugu cyajya gusinya buri contract kikaza kukubwira? ariko icyo ni ikibazo. ariko cyari gisinya contract ivuga ku Banyarwanda, ariko ntabwo ari Abanyarwanda mu gihe bigaragaye ko batagifite umutekano wabo, batisanzuye gutaha, nibo bakiriye. yewe ndumva icyo bakremingaga ndacyumva diplomatically, ngo kuvuga mwakiriye abantu dufite akabazo kandi mutatubwiye turi inshuti. yenda ibyo bintu akavuga mutwihagarira ntabwo twabitekereje, tubahaye amasaha runaka mube mugiye. none bakabikora mu buvuga batabaje kujya ngo babwire registrar batari ku ya contract yacu turumva havutsemo ikibazo, turashaka kwisubira. ahubwo bakavuga bati bakadeployinga aho ngaho, bakabwira abantu ubu ntabwo mwemewe gusohoka, ibyangombwa byo bakabibakuraho, bakababwira bati twumvikane tubahaye amasaha nayo muramuvuye ku butaka bwa Niger. ariko wibuke yuko Niger ntabwo ifite contract n'aba bantu, ifitanye contract nande n'urukiko. yego. so niba bafite ikibazo kuri contract n'urukiko, bagana urukiko babwire registrar ariko muri ya contract yacu havutsemo ikibazo.
so ntabwo byakagombye kuba bano bantu ukuntu byacemwe abo bantu direct nicyo uyu mugabo icyo bamutoreje kuvuga kugira ngo avugire leta aze kubisobanura uburyo bisobanura baravuga ko ntacyo bakoze niyo mpamvu navuga none se urumva babyemera ariko ikigaragara ni uko Nigeria yavuze ijambo no ariko ngira ngo byatewe n'uburyo ikibazo cyabajijwe umunyamakuru yabajije ati se hari pressure baze subize wese zashobora kwita pressure undi akabyita kubaza ikibazo undi akabyita igitutu ngena nabajije ikibazo cy'umunyamakuru nabazaga ngo ikibazo cyane cyabazaga kuko mukuru arinda ubwo yivugiye ati Niger n'u Rwanda ni inshuti cyane ariko hajemo akabazo gato none ndabanza ntaka kabazo nakahe kwakira abantu batatumbwiye nkamubaza nta bibazo mwaraje Niger byatumye ifata iki cyemezo hagamijwe kwirinda ko aka kabazo gatuma urukundo rwanyu rutaguma ku murongo mwiza none se barashaka kuvuga yuko Niger ari yibukije ko bafitanye umubano musa n'u Rwanda ihora ibyibuka ngira ngo mukuru arinda hari uwayibukije leta yibukije Niger yuko yakiriye abantu mu buryo butanyuze mu buryo bwa gicuti Niger kugira ngo wenda tuze kuri uyu mugabo avugira reka tumwirinde gato hari n'akantu Robert yavuze tutumvikanaho twebwe nta kabazo dufite kuri bariya bantu hajemo akabazo gato ariko ntabwo cyangwa akabazo cyangwa gahu cyangwa gatotsi cyangwa iki ni gute igihugu cy'inshuti ni gute urukiko na mekanisme yarwo yarusimbuye dukora n'imyaka ibaye 10 20 30 yego sibyo bakora ikintu kireba urwo rukiko ntabwo tubihakana ikireba urwo rukiko natwe tureba ikireba abanyarwanda tureba sibyo bajya gukora amasezerano ntabwo tuvuga ari yabyemewe kubaza undi muntu ntabwo tuvuga ngo baratubaza ntabwo tuvuga ngo baradusaba uruhushya ariko nibura ku bintu byaturebaga turamenyeshwa aho niho nibajije mutamenyeshejwe hari habaye hari igihe cyari cyari ku Rwanda niba tutamenyeshejwe niki cyabaye hagati yanyu ngo na Niger ku nshuti itakumenyesheje ku bintu ikwiye kubikumenyesha ni ukwibeshya ni ukuba nk'uko kundi metere bivuze bategura stati ntibatekereje ku kintu ariko nta kintu kibi kigambiriwe kuko aho ndasaba bija kuko uretse gato kwizimba mu magambo ariko ijya gusinya iyo contract ntabwo yari iyobewe ko ari inshuti z'u Rwanda kandi Niger nka leta ifite uburenganzira bwo gutanga ubuhungiro bavuze ko batabitekerejeho ninde ubivuga ko batatekereje niba bataratekereje hari uwabibukije bajya gufata icyemezo cyo kuba erega wikomeza no kuvuga ngo hari uwabibukije niba ikintu nka kiriya kibaye sibyo bugacya ambasaderi wacu muri New York akajya kubivuga mu nama akavuga position y'u Rwanda sibyo Niger kuva ko yakozeho Niger kavuga iti ku mpamvu koko wenda bavuze cyangwa se za diplomasi wenda ibintu urakoze niko bavuze Jean Baptiste amategeko y'akarere kikubwiye kuba igihugu cyasanye ikintu amarabacika amasezerano ikindi gihugu kitabizi ari abantu babireba amategeko avuga iki kandi turebe amategeko y'uburenganzira bw'abantu spokesperson arabivuze kandi ikintu avuze ni ikintu gikomeye diplomasi ni imibanire y'ibihugu uburyo ibihugu bibana uburyo diplomasi ikorwa amategeko arabiteganya naho twebwe tugiye mu by'amategeko gusa tukareba amasezerano yabaye hagati ya leta ya Niger na ruriya rwego rukora imirimo y'insigarira yahoze ari urukiko mpuzamahanga rwashyiriweho u Rwanda ayo ni amasezerano areba impande zayasinyanye amategeko avuga ko amasezerano areba impande zayasinyanye atagira inkurikizi ku bana bivuga ko nta n'urundi rwego nta n'urundi ruhande rwagombye kuba ruvuga kuri ayo masezerano rutagize mu ruhare ariko none iyo tugeze ku bintu bireba u Rwanda rwashakaga iki rwakoresheje diplomasi reka akomeza ajye muri diplomasi iyo tugeze noneho ku mpande zarebwaga n'ayo masezerano amasezerano yabaga n'abayasinya ariko abo zireba nibyo navugaga ni ukuvuga ngo abayasinyanye ni urwego mpuzamahanga rwabishe bariya abantu
na leta ya Niger bashyizeho umukono bagira ibyo bumvikana banabishyira mu bikorwa birarangira byanyuze mu nzira ku rwego rw'amategeko nta n'inkurikizi byakagombye kugera ku bandi bantu ariko noneho amategeko aravuga ngo ayo masezerano agomba kuba akozwe akurikije amategeko les conventions légalement formées. hari icyo atakurikije none se niba abantu barebwa n'ayo masezerano ari abaturarwanda ari abanyarwanda urashaka kumbwira yuko leta y'u Rwanda nibura itari ifite uburenganzira ku makuru kandi ariyo baregaga leta y'u Rwanda nyemerera mbaze metre ayo masezerano leta ya Niger ifitanye n'uru rukiko ntabwo rwubahirije amategeko yego cyangwa ayo masezerano yubahirije amategeko nicyo kibazo cyiza ntabwo yubahirije amategeko ngira ngo ntabwo ibyo navuze byumvikanye reka mbisubiremo reka mbisubiremo ku buryo bwumvikanye oya ntabwo ari budusige ntabwo ndi bwizimbe mu magambo iyo habaho amasezerano habaho impande zikora amasezerano habaho impande yari Niger n'urukiko habaho n'igisezerano objet du contrat objet du contrat bari abantu kandi bari abantu b'abanyarwanda urashaka kumbwira ko ku banyarwanda leta yari kuza ari nk'umutangabuhamya w'abo bantu oya ntabwo yari kuza nk'umutangabuhamya yari buzi ibyo yakubwiye ngo leta y'abantu bayihunze banayirega bajyana niba munyanga reka tumuhe umunota umwe reka bari ko tubigenza twavuze ko amasezerano ntabwo ari impande ziyagira gusa ahubwo hari n'ikintu kiba ari ipfundo ry'aya masezerano none ipfundo ry'aya masezerano ni abantu kandi ba bantu ni abanyarwanda kandi imikorere two kwibagiza ikintu bita ubusugire bw'igihugu ni nabwo bujya butuma ibihugu biba hejuru y'umuryango w'abibumbye umuryango w'abibumbye ushobora kugira ibyo ukora nko muri conseil de sécurité under chapter 7 nk'uko babivuga kubera umutekano w'isi n'ibindi ariko igihugu iyo kivuze ngo ntabwo ibi ngibi tubyemera bwa busugire bwa cya gihugu bujya hejuru y'umuryango w'abibumbye rero igihugu nk'u Rwanda ntabwo cyashoboraga guhezwa mu mishyikirano yakorwaga ireba abaturage bayo ariko metero zo kudufasha kuko abo baturage bayo ni nabo turaje bati abo baturage uvuga niba abagabo nasazi bavuga nibyo abo baturage uvuga nibo bahunze igihugu cy'u Rwanda nabo leta y'u Rwanda yaregaga aho dufasha kugira ngo umuturage byumveho hasi bari kugira kuki leta y'u Rwanda igomba kuzamo aho ngaho ariko turagira ngo tunakosore ntabwo leta y'u Rwanda ariyo yareze bariya bantu ntabwo bageze baregwa na leta y'u Rwanda barezwe n'ubushinjacyaha bw'urukiko mpuzamahanga rwashyiriweho u Rwanda iki ubushinjacyaha bw'u Rwanda rwatwaraga ntabwo ari u Rwanda rwatanze ikirego nagize ngo tubyumve ku rwego rw'amategeko utanga ikirego mu rukiko ni uwabiherewe ububasha uwabiherewe ububasha ni ubushinjacyaha ubushinjacyaha bwari urwego rwa Loni ntabwo rwari u Rwanda nta n'uwo bigeze batanga manda bashingiye ku kirego cyatanzwe na leta y'u Rwanda ntabwo ari byo ibyo byumvikanye metero ntacyo mubaza jewe ndajya mu bintu bitatu ariko ibyo turasa ku ntebe sizi bamukira igitutu na ikintu cya mbere kontra igihugu cyagiranye n'iriya mechanism igihugu cya Niger nubwo iyo contract igomba kubahiriza amategeko kandi ikagira objet ni abantu ariko abantu b'impunzi bamenyesheje urukiko ko batazasubira mu gihugu bahunze yes barabimenyesheje amanoti umuntu abimpunzi umuntu abimpunzi yari igihugu cyabumuhaye umuntu abimpunzi reka kavuga Robert akomeza cyabumuhaye nyakubahwa yaba afite statut y'ubuhunzi urukiko rwakiriye umuntu ruramuburanisha abo mwere biza kugaragara yuko uwo muntu adashaka kuva kwisubira mu gihugu kavukire therefore uwo muntu arasaba ubuhungiro ntabwo rero uwo muntu usaba ubuhungiro ntabwo bazana leta igihugu yahuze kugira ngo kibe object y'amasezerano amureba no icya kabiri Robert bwereje arakoze n'ibyo noneho buretse gato ibi bintu ndabizi reka tuwe mugabe umwanya muto mubaze mu mwanya kandi ibibazo mwabagabo mufite mwihangane nk'uko nihangane ikibazo cya mbere amasezerano ya Niger n'iriya mechanism ni ahantu u Rwanda rwagombaga kuziramo
cyane cyane ko abantu bamenyesheje urukiko ko bafite impungenge z'umutekano wabo mu gihe baramuka basubiye mu gihugu cy'amavuko. Therefore amasezerano abareba aho bazahungira ntabwo yagombaga kuza mu Rwanda, kuko ni igihugu bahungamo, ntabwo ari igihugu cyagomba kujya mu masezerano areba future yabo. Oya, Robert Mboje gato ukiri kuri icyo hari n'ikibazo umuntu yibajije aha ngaha ngo se igihugu kigiye kwakira abagizwe abere kigomba kugisha inama u Rwanda? oya, ariko reka mbabwire nubwo uyu mugabo abizanyemo amategeko arabigoreka ndakubaha cyane, arabigoreka ariko hari ikintu uyu mugabo yavuze gikomeye. Umubano mwiza w'u Rwanda rwari rufitanye na Niger ushingiye kuri diplomasi. Yego, Ntabwo ushingiye yenda ku mategeko n'ibindi bintu, kuri diplomasi. N'ikibazo u Rwanda rwabajije cyari diplomasi, kibaje muri diplomasi. Either bashobora diplomasi ishobora kuba overt cyangwa ikaba closed. Communication muri diplomasi zibaho, ushobora kukwandikira icyete, ushobora no kugutelefona, ushobora kohereza umuntu nka kukurarinda kumbura atari ko mushuti yaje twari tubanye neza abantu wakiriye utambwiye c'est pas bon, akavuga iryo jambo nawe kuvaramo igisubizo, wowe nawe ukisobanuka utareka abantu ushaka kwiteranya nabo dufitanye izindi nyungu, ibi bintu nagiye kontra ushobora kwireka. Ariko nyuma ikiri bwo kuba noneho bantu the contractors parties to the contract ari leta ya Niger ari na mechanism baravuga bati mube muretse reka tuze twumvikane ikintu cya mbere tubanze mbemereye izindi 30 days, iminsi 30, hanyuma tuze kuganira kuri kontra yacu twumva ikibazo cyavutse. muga hari icyo metre Niger ntabwo yagombaga kubwira, ntabwo yagombaga muri kontra, ntabwo izabwira iti ikibazo cyavutsemo n'u Rwanda. Oya, ishobora kuzana iyi nayo izaguma ibivuga diplomasi. nawe nubwo yavuga ikibazo cya diplomasi hari icyo metre yavuze, metre yigeze kuvuga izindi nshuti dufite. mugabe metre yigeze kuvuga ngo amasezerano ari aho iyo bize mu buryo bwa diplomasi asanga haragombaga kuzamo ibihugu harimo n'u Rwanda. Ubwo namubazaga ngo aya masezerano ntabwo yubahirije amategeko cyangwa arayubahirije amategeko cyane, ari yubahirije ariko ntabwo ariko metre yavuze, ntabwo ariko yavuze, ntabwo u Rwanda rwazamo nka pati nk'igice cya gatatu cy'amasezerano. Oya, Rwanda is not a party to this contract and legally should not be a party. Ariko mu buryo bw'ubushuti bwa Niger n'u Rwanda bafite uburyo bashaka kubyumvikana. Imikoranire y'urukiko n'u Rwanda isanzwe. Yego, ariko iriya mikoranire obuje cya kintu basinye amasezerano ko ari abantu kuki u Rwanda rutazamo baba icyatumye basinyira amasezerano ni bari abantu abanyarwanda kandi abanyarwanda. Ariko bari abantu bavuze ko batari bahunga iki gihugu. Hari n'iki kintu kitumvikana yuko iyo munsi wawe utagomba kugishwa inama aho ugiye gucunga mu byemezo uri gufatirwa. Nusi kubera ikijya kurya bakambaza aho nahunze, bakabaza kubaza uwo nahunze. Ibyo ngibyo ni mu byemere, ibyo ngibyo tubyihore. Ahubwo ikibazo aho kiri nahanga diplomasi ya Niger n'u Rwanda, is it going to affect these people? Iraza kugira ingaruka kuri abo turaza kucyora kuko ya minsi 30 dutegereje. Ariko ikindi metre ndakubaha cyane, hari ikintu wavuze batatekereje mu kintu cy'indishyi. Ubu niyo ukurikiranya amateka ya transitional courts arabizi cyane, abizobereyemo kundusha. Transitional courts ntabwo ibintu byose biba biri ku murongo, ntabwo urabona ICTR, ICTY yewe ndetse special court for Sierra Leone, special court for Sierra Leone tunasubiye tunasubiye n'ukuntu zatangiye izo twita transitional international courts n'urukiko rwa Nuremberg. Ibi bintu ntabwo aba ari urukiko ruri structured uburyo ibintu byose babizirikana. It's a temporary mechanism, ntabwo aba ari urukiko ruhoraho. Niyo mpamvu urukiko rwa Arusha rwari rufite igihe ntarengwa, niyo mpamvu tuzanamo iyi mechanism yarusigariye kubera ko buri gihe rugomba kuba ari transition. Ikindi iyo hari ikibazo rero kijyanye n'indishyi usubira kuri wa mwanzuro wa UN wo gushyiraho urwo rukiko kavuga twumvikane mwongere mushyireho ikigega, kuko ni gutyo byageze mu rukiko rwa Nuremberg. Ntabwo urumva kugeza ubu ngubu ndaguhereza urugero ku rukiko bidahuye, nubwo byenda gukora bimwe bidahuye,
ruriya rukiko rwa ICC urukiko rwa ICC rufite ikigega urumva ariko zino transitional courts zigira ikibazo cy'ibigega kuko icyo kigega se wazavuga ko urukiko rurangiye icyo kigega kikazahoraho cyo gutanga indishyi kandi ari transition so therefore ibintu bijyanye n'indishyi birongera bikaganirwaho muri UN igashyiraho umwanzuro hakajyamo abantu bagatera inkunga amafaranga azakoreshwa mu gutanga indishyi cyangwa se kabifataho umwanzuro ni gutya ikibazo kimeze nawe ikindi kintu cya gatatu hari ikintu cya gatatu yego washaka kuvuga kujya tugaruka tugiye kugaruka ni ikintu cy'ingenzi cyane ibi bintu ntabwo ari ikibazo cyane cyane mu bintu by'abanyarwanda bari Nigeri contract ya Nigeri n'iki ntabwo ari ikibazo cy'amategeko ni pure diplomacy and diplomacy hiri irumvikana ariko harimo na element ya state as a government ntabwo mvuga state nk'abavuganye bose mu Rwanda bariya abantu nubwo babaye abere mu mitwe yacu mu banyarwanda ntabwo turabagira abere wanabonye za Twitter zimwe na zimwe batako ni imyanda ni iki byagiye bigora ko warazibonye thank you so much now muri ako kantu nanone harimo akantu ko kuvuga niba abantu baduhunze kandi bahunze igihugu cyabo baragizwe abere bakajya muri bya bihugu aho impamvu batatubwiye harimo impamvu zo kukubwira so batatumenyesheje izo nyakubahwa Ali avuga zirimo n'akantu ko kuvuga ese turimo kwiyongerera abazi bariya abantu bazagenda se aho bicaye bazatuvuga neza none se kandi baraduhuze kandi barabaye abere niba ari nta kintu bishinja noneho bikaza kuzanamo akantu k'abatekinisiye bashobora kuvuga bati ariko n'ubundi ntabwo batumenyesheje n'ubundi n'urukiko twe dufitanye imikorere myiza na Nigeri tubanye neza kuki bose batatubwiye ariko rero ako kantu gafite ishingiro kuri guverinoma nta shingiro gafite impungenge za guverinoma zifite ishingiro ariko ntabwo ari ikibazo cy'amategeko this has nothing to do completely with the law ariko nk'uko natangiye mbivuga ariko nabarabizi nabaranabivuze guverinoma y'u Rwanda ivuga aho ihagaze ku byakozwe yaravuze iti byakozwe mu buryo butari bwo ntabwo yavuze ngo nibyo nenge kuvuga ntabwo yavuze ngo bishe itegeko iri niri ntabwo yavuze ngo uburyo butari ngo nubuhe mu by'ukuri ni ubwo buryo nyine bwo kuvuga uti ubanye n'umuntu ukorana n'umuntu ku kintu mwese kibareba abanyarwanda ese kifashwe reka nange ariko gato cyane iyaza kuba nk'igihugu cyo muri Aziya cyakira bano bantu nacyo mwari kugira nka leta y'u Rwanda ikibazo gute kuko bati Nigeria yenda yo ni igihugu tutari ufite n'iki Aziya si igihugu cyo tutagirana umubano urukiko se ko tutakoranaga igihugu cyari cyo cyose kuri iyi si cyari gukora amasezerano muri buriya buryo izo mpungenge twari kuzigaragaza yavuze avuga ati aba bantu unabirebye kuko n'amazina akomeye bamwe ba minisitiri bari mu gisirikare gikomeye cyane bagiye mu gihugu kimwe bari hamwe bashobora no gutegura indi migambi igiye itandukanye cyane sizo mpungenge mushobora kumufite nka leta y'u Rwanda izo mpungenge nazo zifite ishingiro zifite ibimenyetso turabivuga ntabwo kugeza ubu ntabwo ngira ngo no muri nganira bwa mbere navuze nti twizere yuko aho abo bantu baramutse bajya muri Nigeria cyangwa muri Mali cyangwa muri Maroc batazajya mu bikorwa byo guhungabanya umutekano w'u Rwanda kuko byo banabigiyemo babikurikiranwaho izo mpungenge buri gihe tugomba kuzigaragaza urakoze ale kuri icyo kintu wibaza nk'igihugu watangiye utubwira ngo umuturage urangije igihano wese ntawe ugomba kumenya aho ari agomba kwidegemza nta nubwo ubuyobozi bukwiye kubaza ngo Scovi ari he cyangwa habaye iki kuki wowe mushaka kumenya aho bagiye kandi ntabwo dushaka kumenya aho bagiye mukanabaza bakiriye impamvu mukanongeraho ijambo ubwawe wivugira kuri BBC twizere ko batazakora kandi wavuye Mageragere n'ahandi ho ntabwo uvuga ngo twizere ubwo mufunguye ko mutaza wavuye Mageragere metero kuguye ko ajyahe hajya washaka ntabwo watubwiye ngo shaka wageze akenshi abanza mu rugo mu Rwanda uyu munsi ufite umuntu w'umunyarwanda uramubwiye uti amarembo arakinguye icyo ni icya mbere ntabwo ashaka kwiyumvira icya kabiri ntabwo ashaka kwiyumvira icya kabiri nyaboneka ntuzigere witwaza ngo uzaburana bwa kabiri ku kintu waburanye sibyo icyo cyumvikanye ntabwo yongera kubareka icyo cyaha umaze kumugaragariza ko nta mpungenge afite zo kuza mu Rwanda sibyo we arakubwira ati sinshaka kuza mu Rwanda
ni uburenganzira bwe ntushaka kuza mu Rwanda kubera iki bavuga ibintu byinshi bitandukanye ese ibyo bintu bavuga bituma bataza mu Rwanda byo nibyo niba rero wowe mu Rwanda uvuga uti hari umutekano uburenganzira bwawe uzasuzwa umutungo wawe uzasubizwa ibyangombwa byawe uzabisubizwa hari n'abantu bari muri iyo eta yawe muri ka yawe barangije kuburana ahandi bazanwa mu Rwanda barahari baraganje ntacyo babaye nanjye ngomba kuvuga nti hagomba kuba hari ikindi kintu gituma ataza mu Rwanda ashobora kuba agiye gukora simbigushinje none mpavuga muri rusange ni nyaboneka wowe Niger wowe Cameroon ubahaye iyo residence ni byiza bigiye gusobanuka ni byiza ko ubahaye residence kuko baridegembye ntibashaka kuza mu Rwanda ariko mu Rwanda ni experience dufite muramenye ntimubindiri bwana ikibazo cyanjye cya nyuma kuri iyo ngingo undi muntu ureba ikindi cyaha wafunzwe na Interpol mu zindi manza iyo arekuwe ntiyemere gushaka kuza mu Rwanda agasaba ubuhungira ahandi cyangwa akajyayo nawe mukora iyo condition de semu n'abajenosideri ariko nta masezerano yabaye arafunguwe asabye ubuhungiro arabuhabwa ntacyo tubivugaho ibyo ngibyo ikibazo mwe mugifite ku masezerano ikibazo ni ukubona nk'uko twabivuze si ikibazo cy'amategeko ni ikibazo cya diplomasi ni ikibazo cy'imibanire y'igihugu runaka n'imikoranire n'iyo institution ni nabyo twagaragaje reka mbere gatatu twove ko tujya kuri metre gatoya ari umunsi none bano bantu uyu munsi umuturage utuye mu kare muri Musanze muri Ruhengeri wari uzi Portez Nyirazo ari perefe akavuga ati yatwiciye abantu byenze gutya na gutya uyu munsi kongera kuvuga ngo uriya muntu yagize umwere ni n'umujenosideri cyangwa ni interamwe aya magambo wayabita yabikurikiranwa cyangwa nabere ubu ntabwo bakongera kwitwa ayo magambo nabere umuntu yagizwe umwere tunatandukanye umwere n'uwarangijwe wenda warangije igihano ushobora kurengera ukavuga uti uriya yarangije igihano ubyongeyeho ukavuga uti yarangije igihano urakonstate ibintu byabaye ntabwo yagukurikiranaho ngo uramusebeje cyangwa uramututse ahubwo ugaruka kuvuga ngo umwisi ntiyarahamwe mu rwego rw'amategeko umwise iki n'iki yagizwe umwere ejo akurize yakureka hanyuma warangije igihano w'umwita interahamwe kandi yarangije mu gifaransa bavuga ngo il a payé sa dette envers la société yarangije kwishyura umwenda yari afite société hari umuntu ucyura kabiri niba yarangije kwishyura umwenda yari afite société yubahirije amategeko yarangije igihano nta mpamvu yo kongera kumugarura muri ibyo bintu reka kurangiza igihano icya mbere kugira ngo urukiko ruguhamye icyaha cyane cyane mu byaha mu maza penal tujye ku cyaha cya jenoside kuko icyo kirihariye ariko kugira ngo ubyumve reka bijyanishe n'ibindi ku cyaha penal urukiko rwamye icyaha yewe no gushinjwa ushinjwa n'ubushinjacyaha kubera ko ari ministeri publique ni ukuvuga baba bahagarariye abanyarwanda n'izina rya rubanda duhamijwe n'icyaha umucamanza aba yagaragaje yuko hari umwenda ufitiye rubanda icyo gihano aguhaye iyo ugikoze ukakirangiza uba wishyuye wa mwenda so you are a new person. reka tujye kuri metre ngira ngo bano bantu igihugu cya Niger kiracyadushyira muri derayirema kuko cyatanze iminsi 30 gishobora kubakira cyangwa se kikaba cyanabyaga harakurikira cyane ukurikije nk'umunyamategeko erega twavuze tutereka two gukora ibintu bimeze nka speculation mu by'ukuri igihugu cya Niger cyagiranye amasezerano na ruriya rwego rwasigariyeho urukiko amasezerano bakoze ngewe nk'umunyamategeko nzi neza ko ntabwo bansaba ngo mukorere amasezerano cyangwa durafitiye amasezerano nko guteganya ko ashobora no gusezera kudaseswa kw'amasezerano ubwayo ni inenge ku rwego rw'amategeko bivuga rero ushobora gusinya amasezerano nibyo yari navuze ari ibintu wirengagije utitayeho nk'ubu Niger nk'igihugu kibana n'u Rwanda yari ifite inshingano haba mu rwego rwa diplomasi haba mu rwego rw'imibanire haba no mu rwego rw'amategeko kuvuga ngo ariko ko tugiye kwakira abene igihugu b'u Rwanda akaba ari igihugu tubana neza kuba consulta tuko bibabwira bitwaye iki nibyo ngira ngo ala yavugaga ntabwo avuga ngo leta y'u Rwanda yashakaga kuba uruhande rwa gatatu muri ariya masezerano ariko iravuga ngo Niger ni igihugu cy'inshuti noneho urukiko turakorana umunsi ku wundi haba mu kubafasha gushaka ibimenyetso haba mu kubafasha gushakisha abakurikiranwa haba mu kubafasha gukemura ibindi bibazo
kuki ibyo bintu bikorwa ariko bigakorwa mu ibanga babiduhishe kandi bitureba kuko mu by'ukuri ntushobora kuvuga ko abaturage b'abanyarwanda batareba u Rwanda. ese metero turarenga igihugu X wenda igihugu runaka cyo muri Afurika gishobora kuba ubuhungiro kitagombye gusinya amasezerano birashoboka ari ukuvuga ngo nibo bisabiye ubwo buhungiro batabusabiwe nk'urwego bariya abantu ntabwo ari abantu bidegembya bafatwa bakajyanwa muri Tanzania ntabwo Tanzania yigeze bakira ku butaka bwayo nk'abantu ihaye ubuhungiro bariya abantu baje bazanywe n'urukiko mpanabyaha bakurikiranwa hanyuma baba muri custody y'urukiko igihe babaye abere bagiye kuba mu mazu akodeshwa na rwa rukiko batungwa na rwa rukiko kuko nirwo rubafite ntabwo leta ya Tanzania yigeze bakira ku butaka bwayo nk'abaturage b'abanyarwanda bakiri nyamara hari impunzi nyinshi zavuye mu Rwanda zagiye muri Tanzania zakiri leta ya Tanzania izo mpunzi niyo zishaka kujya mu kindi gihugu ntawe zibaza ariko bariya abantu n'urukiko ni abantu bari bafitwe n'urukiko mpuzamahanga nyuma igihe rwafunze ikibazo cyane mfite ntekereza ko ikibazo kirimo ari ikibazo cya profile z'abariya bantu ikibazo nari ngiye kwibaza ari mu bihugu batinya aba bantu urukiko yego ni nayo mpamvu guverinoma ishobora kubagiraho ikibazo akakaroza bukabitsa metre nonaho uyu munsi urukiko ruracyabafite kandi barangije ibihano babanabere yego kuki urukiko rubagumana oya urukiko ntabwo rwabagumanye kubera ubushake nubwo rwabuze ubushake bwo kubarekura ntabwo ari ubushake erega urukiko ni urukiko rw'umuryango mpuzamahanga ni urukiko rwa Loni ntabwo ari igihugu kuki rutabasubije rwabakuye ntihanganire gato niba umuntu baramufashe muri Cameroon mu nkambi cyangwa bakamufatira i Nairobi muri hoteli leta ya Kenya yabyemeye nk'umuntu wari uhaciye yenda ashaka ubuhungira atarabuhabwa hanyuma uwo muntu agashyikirizwa urukiko arusha muri Tanzania ku cyicaro nk'uko Loni yari yabitegetse ko ariho icyicaro kiri bube wa muntu akaburana hanyuma agakatirwa igihano akakirangiza muri gereza wa muntu avuye muri gereza adashaka gusubira iwabo ko ari cyo gihugu cyonyine kimwemera nk'umwene gihugu bigenda bite nicyo mbaza nibyo rero mvuga rwa rukiko rumufite niyo mpamvu rwabakodeshereje amazu rwabahaga amafaranga batunga rukabavuza ndetse rwari rufite n'inshingano yo kubashakira ahandi ikindi gihugu bajyamo niba aya masezerano ugeze ahantu heza cyane niba masezerano kugaruka inahangaha cyangwa se bakabaza kugorana si ukugira ngo bakomeze babeshwe n'urukiko ko bafite ibyo bahabwa baracumbikiwe urumva ntabwo ushobora gusubiza mu mwanya wawe ubu ngubu yenda ubahaye mikoro ukababaza bakubwira impamvu badashaka nko gusubira mu Rwanda ari mugenzi wabo umwe wahawe ubuhungiro General Ndindirimana kubera ko aho umuryango we warahungiye leta y'icyo gihugu yemeye kumwakira ngo aze abane n'umuryango nta kibazo byateye kubera ko ni igihugu cyabyemeye biciye muri za nzira abantu basaba ubwene gihugu. Nigeria itabakiriye nicyo turimo twibaza. Nigeria nitabakira bariya bantu ni abantu b'urukiko bazongera bagaruka byaha. Ruriya rukiko rufite inshingano yo gukomeza kubashakira aho baba igihe rutazahabona rukababeshaho muri South muri Tanzania cyangwa mu Rwanda cyangwa mu Buholandi aho rufite amashami 3 akorera rubatunge ruzabatunga kuko bari mu maboko yabo. Cyangwa kibazo ari ubwo buryo no kuba ko bari abantu ngarete rwanda murabyemera banze mwemeranye wo muri bo kazabanza kuri ari kuko narebye nkaje ntabwo nubizi ikibazo neza urana mu baje bice mu makamazi imyaka myinshi cyane hari bararekuwe ariko bagumara muri Tanzania yego kuba Nigeria ramutse banze bagakomeza urarukiko rukongera rukabisubiza rukabajyana n'ahandi leta rwanda murabyemera bira bintu kuko rurubeshejeho uyu munsi nkuko bivuze n'ubu muri Nigeria isa turi kuvuga nibo babatunze no muri iyo minsi 30 bongeyeho nibo babatunze n'amafaranga babaha ara kuko igihugu kitaremera kubakira ntabwo ngare irimo ejo rero Nigeria nibanga niyo mpamvu leta y'u Rwanda imaze kugaragaza uburyo ibintu ibona bitarakozwe mu buryo yanavuze iti amarembo arakinze byaciye mu nyandiko cyangwa byabaye ibihe ibyo leta zagaragaza ni statement irahari yaranditswe ambasaderi bivuze ngo bivuze ngo rero niba kugeza uyu munsi bavuga bati ntidushaka kuza mu Rwanda
ntawe uzigera bashyiraho igitutu cyo kuza mu Rwanda. Bisubiza ibyo Metero yaravuze ati UN izakomeza ibashakira aho bagomba kuba kugeza igihe bazabona igihugu kibemera. Niba bavuga bati turashaka kuza mu Rwanda, nta kibazo cyaba gihari. Nta kibazo gihari. Bwana Ale, kuba aho bagiye handi mubaza impamvu babakiriye batababwiye, hanyuma mwe mukavuga mutaha kuki mubakiriye kandi mwe mukavuga ngo baze, uyu muntu udashaka ko Mugabe yakira ntabwo tuba tuvuga kuki mubakiriye, mwabazaga impamvu yamwakiriye atakumenyesheje, uwo muntu ukavuga ngo gati irakinguye. Twababajije impamvu twababajije impamvu batangiye gukora igituma babakira batababwiye, naho kubakira gutanga si n'ubuhungiro babaha, ni residence, ni ukuza gutura. Yes, urumva yuko ntabwo ngewe nabuze igihugu runaka kugirira umunyarwanda neza niba yarabuze aho ajya, agize Imana arahabonye, ariko ashingiye ku kuba adashaka kuza mu Rwanda, ibyo ni uburenganzira bwe. Ariko buri gihe agahora azi ko ngo igihe cyose azashaka kuzira mu Rwanda azamenye ko amarembo afunguye. Ntabwo kugira ngo bamenyeshe n'iki ni amazina akomeye mutinye inyungu mu ntacyo dutinya, turashaka ko buri munyarwanda amenya uburenganzira bwe. Buri munyarwanda uri hanze mbese icyo mwabazaga cyari uburenganzira bw'abanyarwanda, afite uburenganzira bwose. byari uguharanira uburenganzira bw'abanyagihugu, baraharanira uburenganzira bw'abanyagihugu. Politiki izananira kuko niba ari ibyo kuvuga ko ibya leta sizi ko nabishobora. Ngewe mbaye sezeye gusa reka nkubwire, muri aba bantu harimo abantu b'ubwoko ngira ngo nabivuga bubiri: abantu bagizwe abere, abantu barangije ibihano. So nivuga ubwoko nabo butumva ibyiciro bibiri. Naho hariho abantu barangije ibihano, ariko nubwo tuvuga ko barangije ibihano, hariho nk'umwe nzi tuzirageho bari barakatiye burundu, arajurira bamuherezaga imyaka 10 years, basanga niyamaze Tanzania ati igihano kirangije, ariko that didn't go well with Rwanda. Ibyo ntabwo ari ibintu byapfuye kwenda kuza without a protest. Umuntu warukatiye burundu wagaragaye ko ari mu bantu twumvikane abantu barusha yefataga ikajya kuburanisha. Ntabwo ari Karoli Nzukira wa hano ku muhanda i Kigali. Nari akigarutse amazina akomeye. These are masterminds. These are big people. Barabayobozi officials. Bari bakomeye, bari mu bashishikarisha abandi, bamwe bagize uruhare ruziguye cyangwa rutaziguye muri jenoside, bamwe bisahitize the public to commit these crimes. So abantu bakomeye n'ubu bagikomeye, high profile, nubwo ari abanyabyaha still, bamwe bishyuye imyenda abandi bakagirwa abere, ariko ntabwo n'abagizwe abere ntabwo bagizwe abere kuko twe mu Rwanda leta ga guverinoma y'u Rwanda ifite umuvugizi hano yuko yabyishimiye ko babaye abere. Robert, ubwese tumenye kubaza Karutaraza. Robert, mbere yuko ndaje, niba mwibuka neza this man who is now Jirango an MP in East African community, East African Parliament, who was a national president, everything yabivugaga statement. Uyu muntu mugeze ubwere kandi twaraberetse ibintu byose, ibi bintu murashaka iki kumushinjacyaha bwanyu twabahaye every n'abatanga buhamya tubafite. Hariho n'abantu bamwe bajyaga no gushinjwa n'abaturage. Ugarutse ku kintu nahoze mvuga kuko ndabyuka bagira umwere barambikiye barangije ibihano. Gato Robert, n'uwarangije ibihano ntabwo leta y'u Rwanda yishimiye ibihano yari yahawe. Nicyo nanjye kugarukaho. Uwitwa Bangabiki Emmanuel agirwa umwere, njye naragiye Rusizi gukora inkuru. Abaturage bati ni gute umuntu atwica, ni gute umuntu rwagahana agizwe umwere, byabaye skandal icyo gihe ari Rusizi. Uyu muntu agizwe umwere nagaruka kuko akaza mu Rwanda. Bwabivuzeho ariko reka kugira ngo byumvikane neza, hari icyemezo gishobora gufatwa nk'uko abivuze. Leta cyangwa se procureur general uwo ari wese akaba yagira icyo kivugaho, sibyo? Ariko kuba avuze agize icyo kivugaho ntabwo bivuga ko twebwe noneho nk'igihugu
nka guverinoma yemera ruriya rukiko tutagomba kubaha icyemezo cyafatiwe mu rukiko nubwo twagira icyo tukivugaho kugira ngo byumvikane neza. hari sisiteme ziburana harimo abacamanza batatu sibyo abacamanza batatu bakajya gufata umwanzuro bamara gufata umwanzuro bakavuga ati Scovia tumugize umwere babiri bakabyemeza bakemerera uwa gatatu kwandika impamvu we yabyanze urabyumva ariko kubera ko ari babiri bakwemeje icyaha cya jenoside gitandukanye n'ibindi byaha arimo atura principe y'amategeko ni principe z'amategeko turimo kuba guverinoma y'u Rwanda yemeye ngo uru rukiko rugiyeho rukaza gufata icyemezo guverinoma itishimiye ishobora kuvuga iti dore position yanjye kuri icyemezo mwafashe ariko ndacyemeye yego ndacyubahiriza ndagishyira mu bikorwa nubwo ntakishimiye icyo nubwo ari nacyo kibazo ikibazo si uko leta y'u Rwanda itakwemera cyane ntibyavuyemo donc ishobora guprotestinga igihano wagabanyirijwe warekuwe wagizwe umwere ariko nibivuga yuko icyemezo gifashwe n'ubutabera bwa ruriya rukiko nimvuga ubutabera ndavuga urukiko ibyemezo byafashwe n'urukiko leta y'u Rwanda iri buvuge ati nubwo bwamugize umwere tugatora cyambaraho icyana tubyubahiriza urukiko amabura iyo waruregeye umucamanza agafata icyemezo nawe waba urumushije cyangwa utanyuzwe uburyo ukora Robert icyaha cya jenoside gitandukanye n'ibyo ngarukaho uyu munsi nk'umuntu agize umwere haramutse abonetse nk'ibibiri akaba ati umuntu niwe wishe aba bantu nubwo agize umwere byaba byararangiye ahubwo ikibazo gihari kinakomeye nta nubwo ari byo mubaza cyangwa niba ari umutumva amategeko aya turayumva ikibazo kinahari ndiho ndibaza nka prefe zigera nyirazo asubiye Gisenyi abaturage yiciye barahari icyo nta kibaje abo yamobilize barahari then they raise up leta yamucungira itumutekano metre Jean Baptiste dufasha so metre yari kugira icyo nanjye ngiye kukibaza n'icyo nicyo nigeze nambikomozaho tunavuga ko batinya by'ukuri muri ibintu two kubivanga ngira ngo abadukurikiye barashaka kugira ngo bino bintu babyumve yego abantu bararezwe imbere y'urukiko baraburana ubushinjacyaha butanga ibimenyetso ubwunganizi butanga ibimenyetso urukiko rushyize ku munzani rusanga abantu ibimenyetso byatanzwe bidahagije ku buryo budashidikanywaho icyo kintu nacyo mujye mucyumva kuba bidahagije gute ni ukuvuga umuntu yishe abantu ari isomo ry'amategeko nshaka gutanga ariko mu mategeko nshinjabyaha no mu mategeko mbonezamubano tugira standards ebyiri zitandukanye tugenderaho yego mu mategeko nshinjabyaha standard igenderwaho n'igipimo ni ukuvuga ngo ese urega uyu muntu yatanze ibimenyetso ku buryo budashidikanywaho bishobora kuba bihari ari byinshi ariko hakazamo akantu gato ko gushidikanya iyo hajemo akantu ko gushidikanya wa muntu uregwa niwe ubigiramo inyungu akagirwa umwere ariko iyo tugeze mu mategeko mbonezamubano noneho birahinduka bikaba ikintu twita balance of probability ese ko uyu nguyu avuga ko yakugurije amafaranga akaba bitangira n'ibimenyetso wowe nicyo ugaragaza uvuga yuko ayo mafaranga atayaguhaye yashyize miliyoni 50 kuri konti yawe atanze na border arabigaragaje wowe ukavuga ko nta masezerano mwagura giki ariko ntabwo umucamanza wo mu nkiko nshinjabyaha ashobora gutekereza atyo aravuga ngo wowe twaguhaye umwanya wakoze iperereza washatse ibimenyetso uzana umuntu imbere y'urukiko wakagombye kuba wikwije ku buryo buhagije ku buryo nta kantu na kamwe gatuma dushidikanya iyo utashoboye kubigaragaza rero ku buryo budashidikanywaho wa muntu ukurikiranwa agirwa umwere ibyo ni amategeko yabishyizeho kandi birumvikana ni uko umuntu ugufiteho ububasha ugufata iwawe akagufunga akakwambika amapingu ahagenda akagushyira muri gereza aba afite n'ubushobozi butuma ashaka na bya bimenyetso akabibona kurushaho ufunze urumva rero niyo mpamvu na bya bindi tuvuga byo gusubirishamo imanza ubushinjacyaha budashobora kujya gusubirishamo urubanza ingingo nshya kandi arirwo rwego rwa leta mu magambo make abantu babaye icyo ni ukuvuga ngo uwabaye iyo utemeranyije n'icyemezo cy'urukiko amategeko yateganyije inzira zinyurwamo ni ukujurira icyo cyemezo noneho umucamanza wo hejuru akareba ese habayeho amakosa ku rwego rw'ibyabaye cyangwa habaye ikibazo ku rwego rw'amategeko ikibazo ni cya kintu cy'umutekano naho ngiye kuhagera hanyuma rero nibwo twavuze tuti abo bantu bagizwe abera abandi barangiza ibihano
igihugu kiravuga kiti Bazenguruka abantu bafite uburenganzira bakigaragambya. Baraje, abaturage barababona. Robert yavuze ati umuntu yabaye prefe yamubirije abantu ababwira ngo nimujye kwica abo bantu hari n'ababihaniwe barakaye, hari n'abo yiciye nabo barakaye. ese abo bantu bazamureba ijisho ryiza wakavuga ati njyewe nashoboye gukina akazungu kanjye mu rukiko kararya bangira umwere, ariko hantu nakoreye ibyaha bo ntabwo ariko babibona. Ese ko nagize amahirwe nkarekurwa mbonye ahandi hantu mba nkajya kurangirizaho ubuzima bwanjye ntibyaba byiza? niyo mpamvu atinya kuzina. nabibabwiye nti ntabwo ndi kubatekerereza, ariko ni ibintu ni za hipoteze tukavuga tuti ibyo ari byo byose nta muntu n'umwe udakunda iwabo, nta n'ahantu heza hashobora kubaho haruta iwabo w'umuntu. None metere niba numva neza kuba leta ivuga ngo baze ibyo bindi twibaza natwe turi aho tugenda wenda nabo bafite ibindi bibazo, ariko umuvugizi yabivuze neza kuba leta ivuga ngo abantu bazi ni uko ari leta yemera uburenganzira bw'abanyarwanda bose ku burenganzira ku gihugu cyabo. noneho ndanasubiza ku cya kindi wibazaga, niba twemera ko ibyemezo byafashwe n'urukiko twemera tugomba kubyubahiriza. Urukiko rwashyizweho n'umuryango w'abibumbye, umuryango turimo, tukemera yuko nta muntu uburana kabiri. Uyu munsi wowe Scovia, wowe Robert, ukaba ushobora gutaha ukava hano uretse ibintu by'umukwabu biro kuva saa 4 ukagenda ukamara ijoro ryose utembera uko ushaka, leta ikakurindira umutekano. N'uwo naza azarindirwa umutekano. Bazigaragambya babisabiye uburenganzira nk'uko itegeko ribiteganya, bazabubaha, bazabutanga, bazigaragambya mu buryo bunyuranyije n'amategeko, bazabiryozwa. Niba leta yemereye imbere y'amahanga ngo kanaka wowe taha, kanaka wowe ukora iki mu mwidegembyo, amategeko arahari n'uyubahiriza nta kibazo, utazayubahiriza azabibazwa. Ibyo ntabwo bigomba kuba ikibazo. Robert, turajya tugana ku musozo yego. Ibyo byumvuza ahubwo ibyo nabishobora. ibyo biza nawe wabivuga. Ibyo nabishobora. Ntabwo ari politiki. Aho nabishobora, aho ni amategeko. Urumva ikibazo kidahari kinabirimo buriya mw'abantu mwe, hari ibintu metere yavuze bikomeye cyane mu mategeko, muri cyane mbona bikomeye cyane muri common law. Nk'urugero muri common law bashobora urukiko kukugira umwere kuri icyo cyaha nta kintu wakoze, ariko in civil courts bakaguca amafaranga menshi cyane, kandi icyaha cya civile iwabo ntabwo kidepanda kuri criminal case. Na standard za judgment ziba zitandukanye, kuko mu mategeko hari ibintu bibiri bikomeye cyane twibandaho mu byaha, mu gukurikirana umuntu wakoze ibyaha penal. Icya mbere ni presumption of innocence, gufatwa umuntu nk'umwere nubwo wanzanye mu rukiko guhagarara nkaburana, jewe burden of proof kundega kugaragaza yuko nakoze icyaha ni iby'umushinjacyaha. So iby'umushinjacyaha avuga rero nabyo bigomba kuba bitajorwa. Mu gihe bitangiye gukekeranywaho nicyo metere yavugaga, aho ngaho birengera urego. Noneho ni gutyo bariya abagabo bageze abenshi bagezwa abere. So either wakazi kawe ni ukugaragaza reports ziri mu byo umushinjacyaha gushinja, just wibaza n'ibibazo, kuko wowe nta n'ikintu uba wiburanaho cyane gikomeye. Therefore icyo ndibwo kuvuga ni iki ngiki gikomeye cyane, ziriya nkiko zishobora kukugira umwere. Ngashima yuko na guverinoma amarembo akinguye kandi yiteguye kwakira abantu ikabacungira umutekano, ariko twumvikana hari ikintu mutibandaho nacyo, yenda leta ifite uburyo iri bugisobanure, ariko nkazigira nyirazo hari yabaye umwere cyangwa yarakijyana yabaye umwere. Zigira nyirazo hari abantu bari mu magereza y'u Rwanda ari we bije mu byaha ari bo babibakanguriye, ari prefe, kandi bakatirwa, bamwe bari muri za burundu, abandi 45, abandi 15, abandi hari n'ababigemeye muri gacaca, bamwe bakajya no kumushinja. Hariho na victims barokotse. So this is society is here,
leta nayo igomba kubyumva yuko utazaza kuvuga ngo mureke twurubaha amate ngo bakiriye akazungu neza kimwe metero avuga gato uyu mugabo ibyo avuga ati ndabyumva uzi kuko n'ubuyo mategeko uri mugabo ibyo avuga ndabyumva uyu twarize ni na principe classique zumvikana mu mateori ariko these people who dig who are rotting in prison they didn't go to school they don't even understand ibyo mwebwe murimo kwemera nka leta ariko reka nkubwire ikibazo gikomeye leta muzagira ikibazo n'abaturage ntabwo muzakomeza hari ikintu ntabwo mwakomeza gufunga abantu bakatiye burundu bishe abantu bakanguriwe hari ikintu mwirengagiza natura igisenge ibyo ntabwo bishoboka reka nkubwire impamvu bishoboka kirumvikana abantu mwebwe abanyamakuru icyo mvuga kirumvikana niyo uyu munsi zigira nyirazo yaragizwe umwere reka ntabwo urugero noneho ntabwo urugero kuri abagabo babiri n'inshuti zanjye nta kibazo bari bibigireho tuvuge yuko uyu mugabo urugero rw'ibura reka ntabwo urugero ndarukeneye reka shyire kuri wowe tuvuge wowe wakoze jenoside tuvuge tuvuge wakoze jenoside uhamwa n'ibyo byaha na gacaca uri kuri burundu uri mageragere sibyo nawe tuvuge yuko reka ntogeze wese ndabati reka njye kuri sikoro abo ntabwo ari wowe gusa hari abantu nkawe barenga 10 sasa hari abandi bari bushyire ku rwego rwa sikovi victims biciwe kandi bicirwa n'abantu bameze bakatiwe bari mu rugero rwa didasi sibyo abo bantu ni abanyarwanda ni ahantu bajya sibyo yenda biciwe ushobora kuba karuma ariko se bariya ngo abadidasi bishoye muri ibyo byaha kubera we wagizwe umwere are you going to release these guys kandi wababwiye yagizwe umwere ikibazo mbona icyo batavuga akadushyira amagambo make n'umuturage acyumve aba bantu bari bakomeramo ba Dorothée barimo ba Natori bari ba minisitiri harimo abasekare barakomeye cyane abantu bagizwe abera kandi nibo bahamagaye bari abantu uyu munsi abantu bari muri za gereza zinanga abana nakate burundu nibo babahamagaye barica uyu munsi barimo bagize abere murabisobanura muti iki kintu baza kugisobanura muti reka mbanze mbabaze ikibazo muratekereza bariya muzabareka cyangwa cyane gatozi ntabwo bazarekurwa buri wese cyane gatozi icyo yahamirijwe icyaha niba byarabaye itegeko ubwo agomba kukirangiza mbese umwe yamenye kwishakirwa n'umusobanura undi aramubaze rero impamvu ibi bintu bisa naho reka nkoreshe ijambo turabiremereza ko bireba abantu baburaniye hanze mu rukiko mpuzamahanga kandi nabo bari wenda nk'uko mwana bivuze bo bari barafite n'amagaragara ariko umuntu ufite mu mutekerereze murashaka kumbwira yuko uyu munsi kuri teritwari y'u Rwanda nta muntu waburaniye mu Rwanda ari muri afite ranka zo hejuru warangije igihano cyangwa se wagizwe umwere yaba gacaca y'abingiro uretse gato sibyo akaba ari kuri teritwari y'u Rwanda kandi hari abantu bamushinje bari muri gereza mureke ntabwo ngewe njya muri detaye turagendera ku maprincipe nakubwiye niba waratinya kumuvuga kubera diplomasi niba umwe muri bari 8 yaba ari yarabaye colonel cyangwa prefect cyangwa abaminisitiri bari muri bano bari ba minisitiri aje hano mu Rwanda yaragizwe umwere hakaba hari abantu bamushinja metri yabivuze hari ikintu atavuze ubushinjacyaha ntago bajya babubwira ngo iyo bufite dosiye ngo utegetswe kuregera muri iki gihe niki niyo mpamvu umucamanza avuga ati ngenda ni nawe wizanye na dosiye yawe none ntiyuzuye kazi yako uyu muntu ufite we arafunzwe ni wowe wizanye nta muntu ukubwira ngo nyamuneka ngo komanga ngo warizanye bivuze ngo rero niba uvuze ngo ngenda afunzwe hano turi 100 turi 200 twashinje kanaka we yabaye umwe nawe dukanguriye muri bikorwa nawe wamerekezaga nawe twebwe twahanwe wenda we ntahanwe cyangwa ahawe igihano gito cyangwa se agizwe umwere araje iyo principe mu bucinjacyaha twese mu maza mpanabyaha turayemera yagizwe umwere byarangiye
ntabwo kubera ko yagizwe umwere nk'uko Robert yatubazaga ngo tuzabafungura ntabwo bazafungurwa ariko nibagira imana rero na perezida wa repubulika imanza zarabaye itegeko akabaha imbabazi ubwo bazaba bagize imana ariko niba bagomba kurangiza ibihano bazabyirangiriza ni ku giti cyabo. urakoze ale reka ngira ngo turimo turagana no ariko Petero adufasha ajya akana kavuga kuko ndabona kuko n'umunyamategeko agiye nanjye mfite amatsiko kuva kuri iki kibazo ko kirakomeye. abantu bagizwe abere aho bakangura gukora jenoside barafunzwe barakatiwe burundu hari baba victims biciwe abantu babo. Hari n'ikindi kintu mutumva nakivuze ariko nimwacyo nimwagiye agaciro. Yewe hari ibintu numva bijyanye n'amategeko yewe nare hari ibintu yumva bijyanye n'amategeko arabikubwira nawe Scovia nawe Didas mukabyumva kuko mwarize na Metero arabihize kuko ni umugaragu w'amategeko natwe twese we are elites the peasants. Ikibazo cyanjye kuri muga reka nkubaze kuri ikibazo dufite amazina azwi yavuzwe nubwo atagiye mu rukiko ngo aburane ariko abantu bakavuga bati uyu muntu yakoze jenoside yayoboraga gendarmerie bwana Rwarakabije yaravuzwe nta rubanza rwe tuzi nta nubwo yakatiwe n'abarucagu n'abandi hari barucagu hari ninja ngira ngo turibuka abandi bantu abo bantu bose tutazi uko byarangiye icyo amategeko yabarebyeho agasanga ntacyo bajya kuburana ariko baguma ufite contract abo tubareka iki kiganiro igituma nari ntanze urwo rugero ndashaka kumvisha Mugabe ko hari abandi bantu bashobora kuba bavugwa na rubanda ariko bagumya ariko uremera ko Rwarakabije yahagumye kandi hari abajanda bamure bakatiye ariko urite bazi witiranya Rwarakabije hamwe na nandise na wa mugabo wari uyoboye Rwarakabije yatambutse mu nkuru nyinshi nawe. Okay now reka kugavuga iyo umuntu ataragezwa mu rukiko hari abataka n'umwere ibisigaye abataka guko hari abataka kuri former minister twakujya ku bantu tutari mu kintu cyabo akaba tubihorera zari ngere Scovia yarasembeze muri zimwe ariko Metero dufashe kuri bano bantu ikintu kitaragera mu rukiko nta kibazo gifite ikibazo cyanjye kirigo umuntu yageze mu rukiko reka twumve Metero dusoze ikibazo cya kirigo umuntu yageze mu rukiko aba elite bariyanjije bakoresheje inkiko bumvikanye no ku mabwiriza mvuge des elite bumvikanye no ku ma principe y'inkiko zabo barayubahirije inkiko rumwe rugize umuntu bwere udarangije igihano yariki nyamara abantu bari bakizigenza muri jenoside bamwe bari mu Rwanda bararaswa ububazi bakaramira no kuvuga dozo wa masterminds abasigaye baburanishwa narusha bamwe bagize abere abandi babagabanyirije ibihano biba birarangiye aba bantu bakomandiza abantu benshi muri jenoside bari mu magereza urabarekura usanga haba iki se ubu wasimetera tukitwa nta kiduhuriza ukemera ko reka kidusubize tunanzura turashoje tugiye kumva Metero dutahe twanzure by'ukuri nge nibaza ko impungenge zose zirimo zivugwa zidafite ishingiro kuko ibyo kuvuga ko hari abantu bakoze ibyaha bagakatirwa n'inkiko ndetse bakarekurwa turabafite benshi habayeho na za kaza abantu bahaye profile nkuko yarabivuze reka mvuge nko kuri kaya ya Musenyeri Misago none se ari kuwagizwe umwere mbere yuko yenda iminsi ye yo kubaho irangira ninde wigeze amutiriwe cyangwa vuzindu nyamara ajya gufatwa ashyirwa muri gereza ari ibintu bamuregaga byavugwaga ariko inkiko zasanze bidafite ishingiro cyangwa se harimo gushidikanya ajya kumwere ntabwo ari we wenyine muga nta jambo twaguhaye ntabwo ari we wenyine ngabanya kwikanga ari n'izindikanya kuko akazi urugero rubi rubaho ndavuga ibintu byawe habaye abandi bantu benshi bahawe imbabazi na nyakubahwa perezida wa repubulika bafungurwa muri gereza kuko ari abasaza kuko ari abarwayi cyangwa se kuko bari bagiye kurangiza ibihano bari barakatiwe abo bantu bose baba muri sosiyete nyarwanda nta n'umwe wigeze aterwa ibuye nta n'umwe wigeze ntawe ujya kwihorera ntawe babujije kujya mu misa ntawe babujije kujya mu isoko rero icyo ndagira ngo twanzure mu by'ukuri iyo urukiko rwaciye urubanza
icyo abandi baba basigaje gukora ni ukwemera ibyemezo by'urukiko. Noneho- iyo utemeye icyemezo cy'urukiko urakijuririra. icyo twavuze aya mazina yarakomeye, aya mazina yakanguriye abantu gukora jenoside. Akoze cyane. aba bantu barafunze muri za gereza baragira, ariko aba barakangurira abandi nta nubwo ari byo. Ntabwo ayo mazina akomeye kuruta amazina y'abantu bakomeye bari muri iki gihugu, kandi hari bari bakomeye kubarusha bari muri iki gihugu. umurari minisitiri w'ubutabera, umurari minisitiri wakoze wari minisitiri w'ubutabera ari Mageragere, uriya mugore wari wahoze ari minisitiri w'ubutabera ari Mageragere. Didasi ntiyongera kuyobora ikiganiro, namwe niyo ugiye kukiyobora ugasoza. Ngewe ntabanetira amasogonda. Icyo navugaga ntabwo amazina ya bariya bantu ari afite uburemere kurusha amazina y'abantu bari muri iki gihugu bari bafitemo n'inshingano zikomeye. Bari bamwe mu bantu bayoboraga. Yivuga umuntu nka Kapiteni Sagautu yari komanda wa Skadro A ya Bataillon de Reconnaissance. Komanda wa Skadro ni nka OC, ni umuntu uyobora kampani n'abasirikari 100. Na uwo muntu wavuga ngo yarakomeye. Arafuza no kuremera. Na zone me amuyoboraga yayoboraga Bataillon de Reconnaissance. Yari bataillon y'udufaru twagendaga ahantu kugira ngo nk'aba éclaireur. Ntabwo rero ayo amazina akomeye nk'uko abantu babivuga, ahubwo abantu bagiye bakomeza ikibazo cyanjye dusoza. Yego. Nizeye nitakira aba bantu bakagaruka hahandi. Yego. Mu by'ukuri musanga ari iki gikwiye kuba kugira ngo abanyarwanda babaye abere barangije n'ibihano babeho mu buzima bwiza badahisemo kuza i Kigali. Icyo kibazo nagishuje, reka nongere ngisubize. Bariya abantu bafitwe n'urukiko mpuzamahanga rwashyiriweho u Rwanda n'urwego rwa Rusizi. Ibindi bihugu biramutse bibakira. Niger itazakira bariya bantu, nababwiye ko amasezerano adaseswa aba afite inenge. Icyo gihe bazasesa amasezerano bagiranye na mekanisme, abantu bagarukira Arusha, hanyuma mekanisme ifite inshingano yo gukomeza kubashakira ahantu baba kugeza igihe bazahabona, hanyuma bakaba batandukanye nabo burundu. Igihe batarahabona bazakomeza babatunge kuko bari mu maboko ya turi gusoza. Are umuntu udukurikiye avanemo iki kuri bano bantu bimusigire isomo? Aba bantu nabera uyu munsi wa none leta y'u Rwanda nayo baje yabakina cyo gihari, umuturage avanemo iki kuri bano bantu kugira ngo iyi case tuzajya ihora iri polemique mu bantu? Umuturage avanemo ko mbere na mbere leta y'u Rwanda igomba kubahiriza kubaha ibyemezo byaba by'inkiko byaba by'imiryango irimo byafashwe, kandi nayo yarasinye kubaha cyangwa kuba muri iyo miryango. Abaturage babatuka bavuga andi mazina n'iki n'iki, abaturage babatuka ahubwo bitonde ejo batagwa mu byaha. Bitonde ejo batagwa mu byaha. Hari uwo bazatuka mu gitondo akajya kuri polisi akabarega, kandi niba koko mututse ku karubanda azakorega, polisi izabikurikirana. Hanyuma ku rundi ruhande, niba tuvuze ngo amarembo arakinguye, ntabwo tubivuze mu gifaransa cyangwa mu cyongereza. Amarembo arakinguye, ntabwo uzaza mu Rwanda ngo uburanishweho bwa kabiri. Niba wowe ufite impungenge zo kuza mu Rwanda, wazigaragaza bakazikumara. Niba batazikumaze, ufite uburenganzira bwo kujya aho ushatse. Ariko niba uje mu Rwanda hakagira umuntu uguhungabanyiriza umutekano nk'uko hagira uwumpungabanyiriza, none hanitaye hano imbere y'isoko, ndahamagara polisi, nawe azahamagara polisi bamucungira umutekano. Dusoza kamatsiko, imibanire y'u Rwanda n'igihugu kizagerageza kwakira aba bantu kibabwiye cyangwa kitababwiye, ubu bushuti buzaguma bube ari nta makemwa? Ntabwo yababwiye. Umwe wagiye uba mu Bubiligi avuye mu yaragize umwe, ndavuga itsinda rigari. Nta kibazo na kimwe igihe ibintu bizaba bikozwe mu buryo tuzagirana ikibazo n'igihugu nk'uko uyu munsi nta kibazo dufitanye na Niger. Urakoze. Siko reka dusoreze ahangaha. Turagushimira uburyo dushimira abatumirwe, tugasoza tutongeye kuguha ijambo. Turagushimiye. Reka dushimire rero abatumirwa twaba kino kiganiro, kuko ibintu by'amategeko, imanza mpuzamahanga rimwe na rimwe ziba zisaba nyine abantu bafite inararibonye no kuzumva ko ziba ziremereye cyane. Kudushimira abatumirwa twabanye. Reka dushimire Bwana Arimo Kurarinda, umuvugizi wa guverinoma wungirije wakoze kwitaba kino kiganiro. Dushimire Maître Gasumire Jean Baptiste, akaba ari umwe mu bantu bakoze mu rukiko mpuzamahanga rwa Arusha, ariko by'umwihariko ni n'umuavoka. Tumushimire ku mwanya yaduhaye. Murakoze. Dushimire Robert Mugabe, umunyamakuru ariko umunyamategeko nanone. Robert, wakoze cyane. Turagushimiye. Merci. Reka dushimira dukurikiye muri kino kiganiro, nagiye mbona ibitekerezo by'abantu bagiye batandukanye cyane, namwe mwakoze cyane kuko nimwe dukorera.
nawe gushimira wakoze cyane. yego reka kandi dushimire na bagenzi bacu bari ku maradiyo uko ari 12 ndetse na Authentique televiziyo ya Gikristo ndetse na mugenzi wacu Seriva dufashije kuri kamera, Manuel wari ku buhanga bw'ibyuma inyumiyo, Ani Marine mwiza kubugeza bwa kino kiganiro. Ikiganiro ku cyumweru kitaha. mugira amahoro. urubuga rw'itangazamakuru, umwanya wo gusasa inzobere zisesengura mu mpaka zizira impuha. iki ni ikiganiro gicukumbura inkuru zaranze icyumweru mu Rwanda no mu mahanga cyangwa indi ifitiye abaturage akamaro. Abanyamakuru, abaturage, impuguke n'inzego zifata ibyemezo bagatanga n'ibitekerezo hagamijwe gushaka ibisubizo by'ibibazo bihari. urubuga rw'itangazamakuru ni ikiganiro gikorwa imbonankubone live debate ku Isango Star TV, ari nako gitambukira icyarimwe ku maradiyo n'amateleviziyo yahuje umurongo. Ni kuri radiyo Isango Star, Isangano, Ishingiro, radiyo Izuba, Huguka, Inkoramutima, Fine FM, Voice of Africa, radiyo na televiziyo Authentique, Energy Radio, Country Radio na Isano Radio. Kurikira urubuga rw'itangazamakuru, ikiganiro gitegurwa ku bufatanye bw'ishyirahamwe ry'abanyamakuru bo mu Rwanda ARG, Institut Panos Grand Lac, na Ambasade y'u Burundi.